Vianney ibice 28 umurongo wa 21 tuhasanga amagambo y'ubwenge yavuzwe n'umukozi w'Imana Salomo agira ati kurobanura ku butoni si byiza kandi si byiza ko umuntu acumuzwa n'akamanyu k'umutsima. Si byiza gucumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa, irinde utazacumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa, neza utazugacumuzwe n'akamanyu k'umutsima gusa, amaso utazacumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa, akamanyu k'umutsima, akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi ejo kakakuniga, nukuba nuguwe neza ejo bizahinduka, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa, akamanyu k'umutsima, akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi ejo kakakuniga, nukuba nuguwe neza ejo bizahinduka, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Icyo cyubahiro cyawe n'akamanyu k'umutsima gusa, ubugi kitari cyinshi n'akamanyu k'umutsima gusa, kizashira utangare n'akamanyu k'umutsima, yewe icyo cyubahiro urata n'akamanyu k'umutsima gusa, igihe gitangaza bose bagutinye, numara kuva mu mwuka nawe uzagutinya, wibuke sinaripfuye ruswa n'isazi nzima, ikuzimu kwa nyamutezi bose barareshya, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa, igihe gitangaza bose bagutinye, numara kuva mu mwuka nawe uzagutinya, wibuke sinaripfuye ruswa n'isazi nzima, ikuzimu kwa nyamutezi bose barareshya, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa, akamanyu k'umutsima, akamanyu k'umutsima kakuryohera uyu munsi ejo kakakuniga, nukuba nuguwe neza ejo bizahinduka, kandi nyuma y'ibyo byose hazaza urubanza, uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Ayo mafaranga yawe n'akamanyu k'umutsima gusa, uguya kitari menshi n'akamanyu k'umutsima gusa, akanyaza ko yagushiraho. barakoze cyane abaririmbyi ba korali Sinayi, indirimbo akamanyu k'umutsima katagombye guhemuza abafite umutima. Ikaze kuri radisha ku ijwi rya Rwanda Freedom Movement bugira i Washington DC, dufite saa 5 z'amanywa n'iminota 6 isaha zi Washington DC, saa 11 z'amanywa n'iminota 6 isaha zi Paris, Buruseli, i Lausanne n'ahandi mu Burayi bwo hagati, tukajya saa 12 z'akagoroba iwacu Kigali. Uno munsi turi kuwa gatandatu tariki ya 17 Ugushyingo umwaka wa 2017, nk'uko rero twabibasezeranije tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro twahaye ino nyito FPRDM Kayumba na MNDCDR bamanitse amaboko. Mugiye kugezwaho icyo kiganiro nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Dr Theogene Rudasingwa, perezida w'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, hamwe ndetse na bwana Jonathan Musonera
umunyamabanga mukuru w'iryo shyaka, umunyamabanga mukuru wungirije w'iryo shyaka, Jonathan Musonera mutari muherutse. Nagira ngo niba Dr Theogene Rudasingwa nafunguriye mikoro ariho hanyumva afata ijambo asuhuza abari batwumva, noneho hakurikireho Jonathan Musonera. Theogene uranyumva? Ndabona mikoro irafunguye, ubanza uri muri mute, urebe neza niba utari mute. Nagira ngo Theogene Rudasingwa uranyumva? Reka ndebe neza ikibazo ahantu cyaba kiri. Wabana n'unyumva Theogene? Hari ikibazo. Reka wenda mbeshyizeho indirimbo wenda mu gihe tugitegereje, kuko hari ikibazo ubundi ndabona uri muri studio ariko si. Joseph uraho? Nari nakoze nakumvaga nkavuga ariko nkumva utanyikira, nari kuri mute. Nege nakubwira nturi kuri mute. Murakomeye. Ndacyahumeka. Uraho? Turaho n'Imana. Bemera gutyo umuntu bikamuyobera. Kwiga rero ibyuma mu zabukuru ntibyoroshye. Ntabwo biba byoroshye. Nagira ngo ngusuhuze Joseph, ariko nsuhuze n'abakunzi ba radiyo yacu, kandi tubifuriza umunsi mwiza n'ibiganiro byiza. Nanjye ndagushuhuje. Nagira ngo rero na Jonathan Musonera niba ariho hanyumva nawe afate mikoro asuhuze abari batwumva. Ndakumva neza muvandimwe Joseph. Reka mbanze ngushimire ubutwari no kwihangana uhorana mu gutegura ibi biganiro, kandi nshimire n'abakunzi bacu bakunze kudukurikira kuri iyi radiyo yacu, ndetse nshimire rwose n'abantu baduha inama. Rero nkaba mbanje kugusuhuza wowe muvandimwe Joseph, nkaba nsuhuje n'abakunzi bacu, kandi mbifuriza amahoro n'imigisha y'Imana muri iki kiganiro. Urakoze cyane Jonathan. Ubwo duherukanye na Dr Theogene Rudasingwa, kuko we ntabwo wari uhari, ntabwo ari kera, ni kuwa gatandatu ushize, hari ku itariki ya 10 Ugushyingo umwaka wa 2018. Tukaba icyo gihe twaragejeje ku bakunzi ba radiyo Ishakwe ikiganiro twari twahaye inyito ni iki cyakorwa kugira ngo impinduka ikenewe igerweho. Icyo kiganiro cyari igice cya 5, igice cyasozaga ibiganiro twatangiranye na Theogene Rudasingwa tariki ya 13 z'ukwa 10 2018. Ibiganiro byakurikiranye bikaba byaragezwaga ku bakunzi ba radiyo Ishakwe buri wa gatandatu. Nagira ngo rero Theogene Rudasingwa rwose ngushimire ukuntu nk'uko wari wasezeranije abakunzi ba radiyo Ishakwe utatezutse ku ntego yo kubagezaho buri wa gatandatu na buri saa 11 zo amasaha y'iwacu i Rwanda, no kuvuga saa 5 z'amanywa z'aho ngaho iwanyu. Kuba rero utaratezutse rwose kuri ayo masezerano, ibyumweru bikaba bimaze kuba 5, kuko cyari kiganiro buri cyumweru, buri wa gatandatu rero ibiganiro 5 n'ibyumweru 5, ndetse kubera ibintu bimaze iminsi biba, abantu bakatubaza uko tubisobanura, bakatubaza uko tubisesengura, ukaba waniyemeje kuza uno munsi utajuyaje utaruhutse ukaza bwa gatandatu. Kikaba rero icyumweru cya gatandatu kikurikiranya ugeza ku bakunzi ba radiyo Ishakwe n'abakunzi b'ubusesenguzi bwawe ibiganiro bashimi benshi. Uno munsi rero tukaba nk'uko tumaze kubivuga mu kanya, kubitangaza mu kanya, dufite rwose ni n'amahirwe yo kugira Jonathan Musonera utaruherutse,
ariko nawe akaba yiyemeje noneho kuzageza ku bakunzi baradishakwe ibiganiro byinshi nguko bamukumbuye niko nawe yarabakumbuye. Ikiganiro nibutse twateguye uno munsi jewe Joseph Ngarambe na Musonera Jonathan na Theogene Rudasinga, ikiganiro twateguye uno munsi twateguriye abakunzi baradishaka uno munsi. Nibutse inyito yacyo ni FPRDMI Kayumba na MNDCDR bamanitse amaboko. Muri cyo kiganiro turibaza tuti ni yihe mpamvu FPRDMI Kayumba na MNDCDR no kuvuga Condo Gervazi, abateruzi b'ibibindi na FDU FDLR, ni kuki abo bose bamanitse amaboko bakabeshya ko ngo ari diplomasi n'imishyikirano? Twakwibutsa mu magambo make ko ibintu biduteye gukora kino kiganiro byakurikiranye icyo bita chronology. Bimwe bikaba mu byo turi buvuge byarakozwe rwihishwa, ibindi bigakorwa ku buryo bugaragaye cyangwa budatomoye neza. Ibintu kuri radishakwe mu by'ukuri tudahwema gusesengura, tugadahwema gusobanura, dusubiramo kugira ngo amacenga ya bamwe, amanyanga ya bamwe yumvikane. Ariko rero ibintu byaje gufata indi ntera ubwo ku itariki ya 12 z'ukwa 11 2018 Minisitiri ushinzwe ububanyi n'amahanga wo muri Afurika y'Epfo Sisulu, Minisitiri Madamu Sisulu yahishuriye itangazamakuru ryo mu gihugu cye cya Afurika y'Epfo ko aho agejeje ibikorwa byo kugarura umubano hagati y'u Rwanda na Afurika y'Epfo, umubano wangijwe cyane n'ubwicanyi bwa Paul Kagame muri Afurika y'Epfo. Yashatse gukorera bamwe mu bashinze ihuriro nyarwanda RNC, no kuvuga General Kayumba Nyamwasa na Patrick Karegeya, nk'uko yaranamukora n'abandi, yarashatse kubukora n'abandi bashinze ihuriro nyarwanda. Hanavuga ibyabaye kuri Jonathan Musonera mu kwezi kwa gatanu mu kwezi kwa gatanu muri 2011, hacishira rwose amezi 5 dushinze ihuriro nyarwanda, n'abandi abantu bahizwe ngo bitwe ni benshi. Ariko by'umwihariko Kayumba Nyamwasa arashwe ibyo bintu, ndetse bashaka no kumwica inshuro nyinshi. Patrick Karegeya nawe bamuhize inshuro nyinshi, ariko baza no kumwivugana mu mpera z'umwaka wa 2013. Ibyo byose rero kubera ko byafataga leta y'agatsiko FPRDMI Kagame, habayeho igitotsi gikomeye hagati y'umubano w'ibihugu byombi, no kuvuga hagati ya Afurika y'Epfo n'u Rwanda. Birukana abadiplomate bagera kuri 3 b'u Rwanda. Mu Rwanda naho habaho kwihorera, birukana abagera kuri 6 niba nibuka neza. Amaviza arahagarara, ibintu biradogera. Abanyarwanda benshi bakunda kujya muri Afurika y'Epfo bajyanywe n'impamvu zinyuranye, bagenda bagira ingorane. Hagati aho rero ejo bundi mu kwezi kwa 3 mu ruzinduko perezida wa Afurika y'Epfo, perezida mushya Ramaphosa yagiriye mu Rwanda, baganira na Kagame kuri uwo mubano, ku kuntu umubano wasubukurwa. Noneho baza gusezerana ko ugomba gusubukurwa vuba, bagakoresha nyine ibyo bikaba bigomba kugibwamo n'abaminisitiri bashinzwe ububanyi n'amahanga b'ibyo bihugu byombi, bidatinze rwose ngo mu cyumweru kimwe kitarenze cyangwa se kirenzeho gato bakaba bamaze kugera ku musaruro ugaragara wo gutsura uwo mubano. Reka rero twibutse ko uko ibintu byagiye bikurikirana muri icyo gihe, cyane cyane tureba ibyabaye ku cyitwa P5 cyangwa P5, dukunze kwemeza ko ari icyuka mu by'ukuri. Ubu bikaba bimaze kugaragarira benshi cyane, babivuga nk'uko tumaze amezi n'amezi tubivuga, kandi natwe tukaba tugiye n'uyu munsi kubishimangira, kubisesengura bihagije, kongera kubyumvisha wenda ugishidikanya, twifashisha nyine ibintu byabaye muri no minsi ya nyuma uko byakurikiranye. Aha nakwibutsa nk'ibaruwa isaba imbabazi mu ibanga yanditswe na Madamu Victoire Ingabire Umuhoza, perezida wa FDU inkingi, akayandika tariki ya 15 z'ukwa 6 2018,
iyo baruwa yo mu ibanga hakaba n'indi baruwa yo mu ibanga yanditswe hatarashira n'ukwezi rwose, yanditswe na Joseph Bukeye, ayandika mu izina rya P5 rya P5 ku itariki ya 20 z'ukwa 7/2018 muri ubukungu bikurikirana nta n'ukwezi kwari gushize iyo baruwa isaba imbabazi ya Victoire Ingabire yanditswe. Aha twavuga icyakurikiyeho nk'icyemezo cyo gufungura Ingabire cyafashwe na Perezida Kagame mu nama y'abaminisitiri yo ku itariki ya 14 z'ukwa 9/2018. Ibyo bikaba byarakurikiwe no gufungurwa rwose kwa Victoire Ingabire bukeye bwaho, no kuvuga tariki ya 15 z'ukwa 9/2018. Nk'uko rero byavuzwe na leta ya FPRDM Kagame, Victoire Ingabire yarafunguwe ngo kubera imbabazi yasabye Perezida Kagame. Victoire Ingabire umuhoza amaze gusohoka mu buroko bwa FPRDM Kagame yari amaze mu myaka 8 azira agaherere, azira gusa ko ngo yari yariyamamaje kimwe n'abandi nabo bazize kwiyamamaza bagafungwa. Aha navuga nka Pasteur Bizimungu, Dr Theoneste Niyitegeka, nabo bifuza kwiyamamaza bityo bakoherezwa mu inzira y'uburoko. Akimara yo gusohoka muri ubwo buroko yaramazemo imyaka 8 yose y'akamama, Victoire Ingabire yabwiye abanyamakuru ko ashimira Perezida Kagame kuba kumufungura, ndetse anavuga ko agiye gukomeza ibikorwa bya politike, ashaka Perezida wa Repubulika nyine ngo baganire, Perezida wa Repubulika Kagame ngo bavugane. Ariko rero baje kumubaza batese bati wanditse ibaruwa isaba imbabazi dore ko inama ya leta yavuze ko nyine Perezida Kagame yaguhaye imbabazi wamusabye, ese wari yanditse? Yaravuze ngo nta mbabazi yasabye, ngo nta mbabazi yasabye ngo ko ntacyo yakoze. Ariko rero ibyo byateye umujinya Kagame kuba avuga nyine ko nta mbabazi yamusabye. Kagame ararakara, avuga ko ndetse akomeje kuvuga amagambo nk'ayo ngayo yakwisanga yasubiye mu buroko. Hari n'ibindi binyamakuru by'abantu bo muri societe civile cyangwa begereye opposition bavuze batese ku iyo baruwa isaba imbabazi Victoire Ingabire yanditse, ari mu maki arakina mu kino cye. Hanavuga nk'ikinyamakuru umunyamakuru cya Bwana Tarsise Semana rwose cyakomeje kuvuga kiti uwo mukino ni mukino ki wo gusaba imbabazi, ubuje ikaba ari ugusaba imbabazi warangiza ugahakana ko wasabye imbabazi, ndetse yerekana niyo baruwa nyine isaba imbabazi. Nyuma yaho gatoya Victoire Ingabire umuhoza yatangaje ko ashyigikiye kandidatire ya Louise Mushikiwabo mu ishyirahamwe mpuzamahanga ry'ibihugu bivuga igifaransa cyangwa se n'ibindi nabyo byifuza kujya muri iryo shyirahamwe. Iyo baruwa nyine nayo yazanye impaka nyinshi, bavuga bati ni gute umuntu muri opposition, perezida wa FDL inkingi ya opposition, yashyigikira Louise Mushikiwabo, umubisha mu babisha, ukunze nyine kuba ijwi ry'ubwicanyi bwa FPRDM Kagame, ndetse akagira n'ubukana bukomeye cyane. Benshi bamugaya bavuga ko abuze umuntu. Ni gute rero umuntu nk'uwo wanga urunuka opposition ushyigikira ubwicanyi bukorerwa abantu muri opposition? Ni gute Victoire Ingabire yamushyigikiye? Havutse impaka nyinshi, ndetse sinavuga ko n'ubu zari zashira. Tariki ya 3 z'ukwa 10/2018, hashize ibyumweru 2 gusa Ingabire afunguwe, vice perezida wa FDL inkingi, no kuvuga ukurikira Victoire Ingabire, Boniface Twagirimana, yavanywe mu buroko bwa Mageragere muri gereza ya Mageragere, ajyanwa muri gereza ya Mpanga mu karere ka Nyanza, ku buryo bwateye benshi impungenge bavuga bati hari ahantu ibi bintu bikozwe bigakorwa Victoire Ingabire ari yagifungurwa hashize ibyumweru 2 gusa, ati ibi bintu icyo bihatse muzamukireba. Abantu rero bari bafite ubwoba kubyerekeye ubuzima bwa vice perezida wa FDL inkingi Boniface Twagirimana, ibyaje mu by'ukuri kwigaragaza hashize iminsi 5 gusa, kuko ku itariki ya 8 mu ijoro ryakeye tariki ya 8 z'ukwa 10/2018, hashize mbyibutse iminsi 5 gusa agejejwe aho ngaho Impanga, uwo vice perezida Twagirimana Boniface bamubeshyeye ko ngo yatorotse uburoko. Ibyafashwe na benshi bigifatwa na benshi nko kumurigisa, benshi bakaba bemeza rwose ko
atagihumeka umwuka w'Imana, ko nyine yashizemo umwuka yahotowe. Tariki ya 12 z'ukwa 10 2018 habaye ikiganiro mbwirwaruhame muri Afurika y'Epfo, aho minisitiri ushinzwe ububanyi n'amahanga navuze mu kanya Lindiwe Sisulu, minisitiri nyine w'ububanyi n'amahanga wa Afurika y'Epfo, yavuze nyine ko ngo Kayumba Nyamwasa ngo yatumije Kayumba Nyamwasa mu rwego rw'akazi bashinzwe nk'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga we na mugenzi wo mu Rwanda, ko yatumije Kayumba Nyamwasa bizwi ko ari mu mpamvu zatumye umubano hagati y'u Rwanda na Afurika y'Epfo uhungabana. Aramutumiza rero Kayumba Nyamwasa ajyayo rwihishwa, noneho ngo cyatangaje umuminisitiri ngo nuko Kayumba Nyamwasa nyine mu kwivugira, mu by'ukuri mu kwivugira ubwe, ngo yavuze ko ngo yashimishwa no kuba yaganira na Kagame ngo ku bibazo bafitanye. Ibyo bintu rero byatangajwe umuminisitiri kuri tariki ya 12 byateye ubwoba abo muri FPRDMI Kayumba, ku buryo rwose mu masaha yakurikiyeho ku itariki ya 12 kuri iyo tariki ya 12 z'ukwa 10 2018 kuri Radio Itahuka, Serge Ndayizeye na Jean Paul Turayishimye batumwe n'uwo Kayumba nyine kujya kuvuga yuko ngo Afurika y'Epfo ngo ishyigikiye RNC, ngo ko ngo gukora neza kwa RNC ngo bivuga ngo gukora neza kwa P5, ngo ibyo byose ngo bigaragazwa ngo n'ayo magambo ya minisitiri Lindiwe Sisulu yatangaje, ngo kandi ko iyo ntsinzi ya diplomasi ngo ya P5 ya RNC na Congo RNC ngo ni nayo P5, ngo ko iyo ntsinzi mu rwego rwa diplomasi nyine ngo rwose ngo ikomeye cyane bagomba kuyishimira, ndetse baza kugerekaho ko ngo abasanzwe bazana amaturo bagomba kuyazana, ngo dore ko ngo yabaye makeya, ngo bavuga ko ngo RNC ngo yarangiye, ngo RNC nta kigikora, ngo amagambo yo minisitiri Lindiwe Sisulu ngo arabyerekanye, ngo yerekanye ko nyine bakora ko ndetse bakora neza, ko ngo bari mu nzira ikataje, inzira nyine y'ibyo bakunze kwita impinduka. Twe dukunze kuvuga yuko nta mpinduka ishoboka, impinduka ya FPRDMI Kayumba mu gusimbura FPRDMI Kagame cyangwa se MRND-CDR, byose ko ari udutsiko twabicanyi cyangwa udutsiko tw'abashyigikiye ubwicanyi bwayogoje u Rwanda ndetse n'akarere. Ku itariki ya 13 rero bukeye, mu rwego rwo gukomeza kuyobya uburari, hasohotse ibaruwa ya Jerome Nayigiziki, ibaruwa ngo perezida wa RNC nyine ngo witwa ngo ni perezida wa RNC yanditse mu izina rya P5, yibutsa ngo iby'iyo baruwa yari yaranditswe kuri iyo tariki ya 20 z'ukwa 7 yanditswe nawe mu izina rya P5, yandikwa na Joseph Bukeye, ngo yibutse ibyayo, ariko bikagaragara yuko kwari ukugerageza kuyobya uburari kugira ngo nyine ibyo minisitiri yashyize hanze, minisitiri Sisulu wo muri Afurika y'Epfo yashyize hanze, bitagaragara yuko harimo ubugambanyi bwinshi, aho Kayumba yagiye kwiteretera ubwe nyine kwiganira ku bibazo bye bwite, ndetse hakabamo n'abandi nabo ngo mu izina rya P5 bari baratangiye kujya kuganira na leta y'agatsiko, leta y'abicanyi, nk'uko n'abadahwema kubyivugira cyane cyane kuri Radio Itahuka, batira leta y'abajura y'abicanyi ba Nyiramongi n'abandi. Muzi ko kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru Radio Itahuka yashimuswe na RNC ishaje kuva twayishinga, kimwe n'ibindi byinshi. Iyo radio buri gihe nta kindi gitekerezo igira, nta ideology igira, nta cyose uretse kuvuga ububi bwa Kagame, bakibagirwa ubwa Kayumba twice we, noneho bakavuga ubwo bubi bwa Kagame ko byose ari Kagame, byose bikaba Kagame kuva kuwa mbere kugeza kuwa 7. Ariko muri ayo mabara yombi, yaba yabukeye mu kwa 7, yaba ya Jerome Nayigiziki yo mu kwa yejo bundi ku itariki ya 13 nyine minisitiri wo muri Afurika y'Epfo yabavuyemo. Muri ayo mabara yose nyine
akaba ari amabaruwa yasingizaga mu by'ukuri Kagame, bwana perezida Kagame, mu cyubahiro cyawe, aha muraza kumfasha rwose, bitandukanye cyane n'ibivuga kuri radiyo Itahuka. Aha mukaba bagenzi banjye Musonera na Theogene muri bumbwira ukuntu kuva ku wa mbere ukageza ku cyumweru uba uriho uvuga ubwicanyi bwa Kagame yakoze kera gikora n'ubu, ukavuga ubujura bwe yakoze kuva kera gikora n'ubu, ukavuga ubujura bwa Nyiramongi n'ibindi byinshi cyane avugwaho. Noneho nyuma ukandika ibaruwa rwihishwa mu kwa karindwi uvuga nyine ko ari nyiricyubahire, ko waha ibyakozwe byose, ko waha byinshi mu byakozwe nyine, ko kandi wifuza ibiganiro n'umuntu nk'uwo. Noneho hakongeraho umaze gufatwa iyo baruwa yanayigize iki nayo ivuga nk'iya bukeye nyine. Ibyo bintu umuntu yabifata ate? Ni gute nk'abantu muri opposition hari umuntu wabacira kare urutega wavuga yuko abo bantu koko ari opposition, abo bantu koko bafite ubushobozi bwo kuba basimbura iyo leta y'agatsiko ya FPR-DMI Kagame, bakayisimbuza system mu by'ukuri ijyanye n'impinduka ikenewe n'abanyarwanda. Nyuma y'ibyo rero reka dusesengure, leta ya Afurika y'Epfo ifite iyihe nyungu mu guhembera umubano n'u Rwanda, cyangwa se yaba izakomeza kubika umwicanyi uyihenze cyane kandi wayijeje byinshi agakora ubusa, ari we Kayumba Nyamwasa? Ahandi bose gusa rwose bidatinze Theogene kusubiza icyo kibazo. Leta ya Afurika y'Epfo ifite inyungu mu guhembera umubano n'u Rwanda, cyangwa se izakomeza kubika umwicanyi uyihenze wayijeje byinshi agakora ubusa? Igisubizo cya kabiri tubigerageze gusubiriza bariho bibaza ibiriho biba. FPR-DMI Kayumba yabeshye MNDCDR, no kuvuga ba Condo n'abateruzi n'aba FDI na FDLR, ibeshya n'abandi banyarwanda ko igiye kugaba igitero, abantu batanga imisanzu, igitero kirabura. Jonathan Musonera rwose uri bubyibutse kuko ntiduhema kubivuga ariko ni ngombwa kubyibutsa. Ingingo ya gatatu ya kino kiganiro, FPR-DMI Kayumba na MNDCDR, Condo n'abateruzi bindi na FDI FDLR bafashije FPR-DMI Kagame gusenya opposition, basigara bambaye ubusa rwose. Niki baheraho bakwiza ko FPR-DMI Kagame ikeneye gushyikirana n'abatsinzwe? Aha naho rwose iryo hurizo rikomeye cyane muri opposition, Dr. Theogene Rudasingwa ari buripfundure, noneho yunganirwe na Jonathan Musonera. Ku ngingo ya kane turi ukuntu turi bwibutse nako kuko twagiye tuvuga kenshi ukuntu ba top commanders abitwa ko ngo ari abayobozi bo mu rwego rwo hejuru w'igisirikare ba Kayumba Nyamwasa, ba FPR-DMI Kayumba Nyamwasa, abayobozi yitaga ngo ko arabe, aha navuga amazina amwe: Emmanuel Nkubana, Michael Rwarinda, Paul Rubagumya n'abandi. Turi bwibutse ko abo bose nk'uko dusanzwe tubivuga, turi bwibutse ko abo bose banakoreraga FPR-DMI Kagame, noneho barangiza akazi ko gusenya ibyo opposition yarubatse, iby'umwihariko twari twarubatse twebwe nka RNC dufatanyije na bagenzi bacu nabo bamwe bagiye bigizwaho kubera impamvu za ideology. Twibutse nyine ukuntu nyuma yo gusenya opposition barangije nyine operation yo gusenya, abo bose bisubiriye mu babohereje, no kuvuga mu Rwanda rwa FPR-DMI Kagame. Ahasigaye rero nka Micombero niwe usigaye, Micombero, abasigaye nka Micombero, umushinga wo kuyobya opposition bariho barakomeza kunononsora bafatanye na Kayumba Nyamwasa n'abagervaze Condo n'icyo bita P5. Jonathan Musonera uri bwongera kubyibutsa kuko dusanzwe tubivuga abantu wenda bakibwira yuko dukabya, ariko ibimaze iminsi biragenda bihamya neza ibyo twavuze, kandi tuzakomeza kuvuga kuko tuzakora ibiganiro byinshi cyane ku biriho biba, ariko tunatanga ibisubizo nk'amizero ya opposition.
ingingo ya gatanu rero ya nyuma rero turareba iby'iyo raporo y'ibanga by'ukuntu raporo y'ibanga ya TPR cyangwa bita ICTR urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha, ukuntu iyo raporo imaze kugera hanze FPRDMI Kayumba na MNDCD iyo yabacondo n'abateruzi na FDU na FDL, ukuntu iyo ukuntu iyo FPRDMI Kayumba na MNDCD baruciye bakarumira, bigasa nkaho iyo raporo itasohotse. Iyo raporo yatangiwe ivuga mu gitabo cya Judy Reva, irongereza gusohoka mu mpera z'ukwezi kwa 9, none isohoka ari yose, ariko bararuca barumira, twe tuyivugaho, tukaba tuzanakomeza kuyivugaho. Iyo raporo bararuciye bararumira, byerekana ukuntu nyine icyo bagamije imbere ari uguhisha ubwicanyi bwa FPRDMI Kayumba Nyamwasa ubwe wakoze amahano uyanganya na Kagame, ndetse umwaka bavuga ko yamurusha, ndetse n'ubwicanyi bwabo muri MNDCD bwayoboje igihugu, aho usanga ikibashishikaje ari ukugira ngo abatarahanwa badahanwa, ndetse bamwe bakavuga bati tunagarure na MNDCD igaruke igire agaciro, kandi yarayogoje u Rwanda. None rero nyuma y'uko leta ya Afurika y'Epfo ihishuye umugambi wa FPRDMI Kayumba wo kwinginga FPRDMI Kagame ngo bashyikirane, uwo Kayumba Nyamwasa yategetse abateruzi b'ibibindi bashishimura itabona ibaruwa ngo ya P5, ngo mu izina rya P5 nigibutse ko ari ku itariki ya 13 z'ukwa 11 2018, isinywa n'umuteruzi w'ibibindi Jerome Nayigiziki, ngo mu rwego nako nitwe tubisesengura mu rwego rwo kwitanguranwa basobanura ibyo bikorwa by'urukozasoni by'ikiyise P5, aho iyo baruwa ngo ikaba yaributsaga iyindi yari ihishe, bahishuye nyine kubera kotswa igitutu n'iryo tangazo rya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Afurika y'Epfo. Iyo baruwa yari yarasinywe na Bukeye ku itariki 20 2018, nayo yinginga Kagame ngo bazashyikirane. Byaje bigenda bigaragara bihishe byinshi, bitafite aho bihuriye nyine n'urugamba basezeranije abanyarwanda, urugamba rwo kubahohoza ndetse bakabiherwa n'amafaranga. Tukaba rero turi bwibaza tunisubiza ahangaha, turabishinga Theogene Rudasingwa, twibaza tutese mbese ubundi iyo mishyikirano barimo koko cyangwa ni ugusaba imbabazi. Turi bwibaze niba hari ikindi mu by'ukuri gitegereje abo ngabo bari basaba imishyikirano Kagame. Turibaza rero niba hari ikindi kibategereje usibye guhabwa inkwenene no kozwa ubwonko imuto. Muvandimwe Theogene rero akazi na muvandimwe Jonathan Musonera, mwumvise ko abakunzi baradishaka bategerejeho ibisubizo byinshi muri kino kiganiro cy'amasaha atarenze 2. Ntabwo mpamya ko byose turubashe kubisubiza uko bikwiye. Aha nkaba mbakangura rwose kuzagaruka mugakomeza mugasobanura uko burya ibintu bigeze ahakomeye, ibintu bigeze mu ikorosi rikomeye. Birasaba abantu bafite ubushishozi, birasaba abantu bafite ukwemera, birasaba abantu bafite mu by'ukuri ingengabitekerezo ihamye, badahuzagurika, badakora amacenga, batisamburira ko ngo nibarangiza bajye gusaba ubica ubahiga, banibagirwe ko muri ibyo byose icyo nibagiye kuvuga ko hari na Colonel Karegeya wishwe n'uwo bariho basaba babwira ko ukuntu akora neza, ngo ariko ngo agomba kubakira bakaganira mu gihe urubanza rwe rusubukurwa, mu gihe kandi mbibutse mwembi Theogene na Musonera, mu gihe aho twari duhagaze kumva ya Patrick Karegeya twavuze tuti tuzakuvana ahangaha tugusubize mu gihugu cyawe kandi uhabwe agaciro ibyo twakomeje gukora mu kumwibuka. Ariko rero ibi bintu byo kuba bariho bajya guhakwa ku wamwishe akamwisha urupfu rubi, umuntu akaba agomba kubyibazaho, tukaba tuzakomeza kubibaza ababikoze. Ijambo ni ryawe muvandimwe Theogene, uhera kuri kiriya gisubizo mu gusesengura no gusubiza kiriya kibazo cya mbere,
twibaza tuti leta ya Afurika y'Epfo ifite inyungu mu guhembera umubano n'u Rwanda cyangwa se izareka izo nyungu ikomeze kubika umwicanyi wihenze cyane kandi wayijeje byinshi kandi agakora ubusa nta bikeya yakoze ubusa. Ijambo ni ryawe. murakoze cyane Yozefu, uranyumva? Ndakumva neza cyane. urakoze cyane hamwe n'iyo ntangiriro uduhaye. Mu by'ukuri nubwo dufite byinshi kuvuga, twari no kuvuga ko ikiganiro kirangiye kuko wabisobanuye bihagije. Ubwo jye na Musonera inshingano dufite ni ukukunganira mu gutangira kugira icyo mvuga kuri icyo kibazo ubajije, inyungu za Afurika y'Epfo ku bijyanye na Kayumba ndetse n'igihugu cy'u Rwanda. Reka ntangire natwa anecdote tubiri twerekana mu by'ukuri ububisha bukubiye muri ibi bintu tubona mu banyarwanda, tubona mu Rwanda tukabona hanze yarwo, kandi ububisha mu by'ukuri umuntu yavuga ko umaze igihe kirekire kuko bisa nk'aho politiki y'igihugu cyacu ububisha ari bwo bwahawe intebe. Kera nkiri muri FPR nakunze kuba intumwa ya Kagame kujya kureba Museveni ku bibazo byo babaga bafitanye, cyangwa se mbere y'icyo gihe hari ibintu bya FPR yabaga ishaka kumusobanurira kugira ngo nawe nk'umuntu wadufashije azagira abasobanurira abo ashyikira twe tutageraho. Nakunze kujya njyana n'uriya musirikare mu polisi ubu ngubu wahoze ari umukuru wa polisi witwa Kare Kayihura, ariko rimwe arambwira ngo abivuga mu kinyankore ko nk'abanyarwanda muri treacherous. Ni ukuvuga ko kuba treacherous mbese ni nko kuba umubisha. Yozefu, treacherous ndumva ari ukuba umuntu w'umunyamanyanga uriganya rwose. Yes, w'umuriganya cyane. Noneho ndabyumva ariko sinamushubije, ntaragira n'icyo mvuga. Avuga ati ikindi kintu kintangaza cy'abanyarwanda, ati abantu biga gutukana ngo enyana yembwa bya bindi by'abantu batukana mu kinyarwanda ngo wanyana yimbwaho, ati enyana yimbwa. Ati ubundi ko jyewe nzi ko inka ari ibyara inyana, ati abanyarwanda ibintu byo gutekereza ko imbwa yabyara inyana mwabikuye kuki? Ntabwo ibintu by'ikinyarwanda mba mbizi cyane. Nari ntangiye no guseka ahindura ibyo twaganiraga. Ariko muri ibi bihe aho numviye iyi nkuru Yozefu, nakomeje kwibaza uko u Rwanda ni rumwe, ni umubyeyi wacu, twese nicyo duhuriyeho. Birashoboka ko u Rwanda rubyara abazima rukabyara n'abagambanyi. Ubwo nanze gutukana nk'icyo gitutsi cy'inyana y'imbwa abanyarwanda bavuga, cyangwa nk'ibyo byo Museveni yavugaga. Ariko ndimo nibaza, hari n'indi mvuga abanyarwanda bavuga ngo cyangwa n'abandi bavuga ngo indi byara gahima na mwiro, something ibindi byenda kuvugika bityo simbyibuka neza. Ibyara umweru na muhima. Umweru na muhima. Naho biriya byacu ntekereza ko byaciye kwegera ko ku Banyarwanda turi abatindi. Abatindi, yes, abatindi. Kandi ubwo butindi twakomeje kubigaragaza, bukagaragazwa cyane cyane n'udutsiko tugenda tugafata ubutegetsi bukoresheje ubwicanyi, bukaguma ku butegetsi bukoresheje ubwicanyi, cyangwa bwaba butari mu butegetsi bukongera kubushakisha bene ubwo, mbese ubwo butindi, bagakoresha ubwo butindi. Ubwo ikindi na dote ya kabiri nagira ngo mbabwire Musonera na Ngarambe n'abandi batwumva, nuko ibyo bikorwa byose buri teka ubisangamo ukuboko kwa FPRDMI ya Kagame.
ukabisangamo ukuboko kwa FPR-DMI. Ni namwe mwahimbye ibyo bintu, Joseph FPR-DMI Kayumba. Kuki DMI ikora iri muri ubwo bukorerwa abanyarwanda? Ukongeraho noneho na bwa butindi bwakozwe na MRND-CDR, nabwo nk'aho ubwicanyi bakoze butabahagije, nk'aho gutsindwa kandi bitwa ko ari leta y'abahutu ifite nyamwinshi, bari inyuma, ifite igihugu, ifite igisirikare, bagatsindwa nyuma y'imyaka irenze 20 bakaba bagikoresha ubwo butiriganya, ubwo bene ayo maco y'inda, bene ubwo busambo, bene ibyo bikorwa bibi cyane bigayitse bikojeje isoni. Nyuma y'imyaka 20 bakaba bagikoresha bene ubwo buryo, batekereza ngo bazasubira ku butegetsi bakoresheje bene izo nzira. Ubwo icyo anecdote ya kabiri ndashaka kuvuga ni ya Condo uwo nguwo, ubwo Kayumba atera indirimbo nawe akikiriza, ariko nawe afite imitekerereze nk'iyo ngiyo ya MRND-CDR, atekereza ngo azakoresha bene ubwo buriganya, ngo azakoresha bene ubwo bugizi bwa nabi bakoresheje icyo gikoresho cyo bise RNC cyangwa se icyo bise P5 ngo bagere ku byo bashaka. Yigeze kumbwira kwerekana uko kuboko kwa DMI, yigeze kumbwira ngo afite ibintu byihutirwa, ngo ninze iwabo. Sinari mfite umwanya, ariko numvise yuko ibyo bintu byihutirwa atabisobanuriye, sinirwa njyayo. Gahima aza kujyayo, amwicaza aho ngaho, ajya kuri telefone arimo kuganira na Dani Munyuza. Ibyo ntabwo nigeze mbibwira abayobozi ba RNC, ariko ari Kayumba ari na Leta Karagiye barabizi, bari babizi kuko narabibabwiye. Urumva umuntu witwa ngo ari mu muryango wa RNC, azi ko baduciriye imanza, bazi ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi bivugwa kuri FPR-DMI, bizi ibyo Dani Munyuza yari arimo byo kwica Kayumba na Karegeya cya gihe, bazi ko abiriya by'amajwi byafashwe byose, ariko akarengera agatekereza ngo kutuzana muri ubwo bugizi bwa nabi, kuko nta kindi. Ubwo byari nko gutekereza ati none baba bazi ko mvugana na Dani Munyuza, reka nshake umwe muri bo muzane. Nkibaza nk'ibyo yabikoreye iki. Izo anecdote ebyiri ntangiriyeho Joseph, ni ukugira ngo nerekane ko ukuboko kwa DMI guhora kuri muri ibi bikorwa kwaba ari ukuboko kwa DMI ya Kagame cyangwa se DMI ya Kayumba, ariko akaziramo no kwa kuboko nyine kwa MRND-CDR ubugizi bwa nabi, kuko bo babifitemo impamyabushobozi nk'iza Kagame byo gukomeza gukoroga no kubeshya abanyarwanda mu bitariho, kandi bazi ko ibyo bakora byose babeshyeshya abanyarwanda buri teka bifite ingaruka, kuko abanyarwanda nibo babigwamo. Ku kintu kijyanye na South Africa na Kayumba, yewe uko nkibona amagambo makeya kugira ngo turebe uko dukoresha igihe neza. Icya mbere ni uko ibihugu ni nka za maraya. Mu Cyongereza bavuga opportunistic, mu Gifaransa babyita ko ari opportunist. Byo bihora bireba inyungu zabyo. Ntabwo Afurika y'Epfo ishobora gusakrifiya umubano n'u Rwanda ngo irarengera Kayumba, keretse batekereza ko hari inyungu bafite muri Kayumba, ibyo azabagezaho birenze ibyo bashobora kubona hamwe n'ubutegetsi buriho muri icyo gihe. Nk'ukuntu Uganda yagize itya igafata iya mbere, ikavuga iti okay, hari za risks zihambaye kandi koko zabayeho kuri Uganda, ariko yemeye gufasha FPR, yifasha gufata ubutegetsi. Nk'ukuntu Museveni yiyemeje gufasha abitwa ba John Garang bo muri Sudani y'Amajyepfo kugeza igihe bafatiye ubutegetsi bagashinga ikindi gihugu. Museveni yafashe za risk kandi azi ingaruka zabyo. Abatanzania bafashe kuri risk ku bahutu b'u Rwanda kurwanya kariya gatsiko k'abatutsi bari bafite igisirikare bategetse
uburundi igihe kirekire bafashe risk bafasha amaherezo ba Nkurunziza bafata ubutegetsi. Ibyo rero kuba South Africa yafata icyemezo cyo gufasha Kayumba keretse imubonamo ibitekerezo bizima cyangwa se imubonamo ibikorwa bizima, imubonamo uko aroganize ibyinshi kandi yababeshye ahanini bamaze kubibona ko nta bihari ari baringa. Ahubwo South Africa urebye ifite guhitamo mu bintu bitatu. Icya mbere ni ugufata Kayumba ikamutwara mu kindi gihugu kure, nyakwigendera Patrick Karegeya ataricwa na Kagame. We na Kayumba hari igihe South Africa yari bamereye nabi ivuga ko igomba kubatwara muri cya gihugu cya Haiti. Icyo gihe twari dufite impungenge kugiye kubatwara nyine ahantu kure bakazabapatarirayo. Ariko ubu ngubu u Rwanda ni rukomeza kuvuga ko rutishimiye ko Kayumba aba muri Afurika y'Epfo. Icyo cyo kumutwara ahandi kure ya South Africa bafatanyije na UNHCR, ibyo birashoboka. Icya kabiri bashobora gukora, urabona hashize igihe kirekire Kayumba avugwa mu madosiye y'ihanurwa ry'indege, akavugwa mu madosiye y'ubucamanza muri Spain. Ahanini yakoresheje bene kwa buryo mbese DMA ikora, akameza mbese Afurika y'Epfo ko idakwiriye kumutanga kuko yari afite icyo gihe mu butegetsi bwa Zuma n'abandi bo yavuganaga nabo bakumva bakwiriye kumukingira ikibaba, ariko akavuga ko buri gihe ngo we ngo arabishaka ngo ariko ngo na Afurika y'Epfo ngo idashaka kumutanga. Ariko birashoboka mu bintu nk'ibi ngibi batabonye Kagame cyangwa se nabaka barebe kuri ayo madosiye, kandi urabona ko ariho bigenda bigana. Birashoboka yuko bashobora gusacrifiya ufite intege nke rero muri iryo hurizo ni Kayumba. Iyo nayo ni scenario ya kabiri ishoboka kuri South Africa. Scenario ya gatatu, biranashoboka Afurika y'Epfo ibona inyungu zayo mu gufatanya na Kagame na FPRDMA ko ziruta kure ibyo bashobora kuvana kuri Kayumba. Bashobora no kumufata bakamutwara i Kigali. Bashobora no ntabwo bwaba bwa mbere ibihugu bishobora gukora ikintu nk'icyo. Izo ni zo scenarios ukoresha eshatu. Ibyo rero byose Kayumba arabizi. Ajya kureba Sisulu, ajya muri ibi bintu byo gutekereza ko kuriye kuganira na Kagame, nta kindi arimo gutekereza ni inyungu ze. Ahubwo dore abangaba rero bamuyobotse, abo mwise abateruzi b'ibibindi n'izo za FDLR na MRND-CDR, ubwo baba bafite nabo ibyo bamukurikiyemo, ariko nabo bafite uko barimo kubibara nk'ukuntu wabibaze irekurwa rya Ingabire no gushaba imbabazi no gushakisha uburyo basubira mu Rwanda Kagame akabagenera ibyo ashatse. Ibyo byose Kayumba arabikora areba inyungu ze, ntabwo arimo kureba inyungu za politiki cyangwa se ngo inyungu za diplomasi. Ndahamya kandi dufite gihamya cy'ibi byose. Ntabwo n'ibyo byose yakoze abo yita ngo n'abayobozi ba RNC, abo yita ngo nabo muri P5 ntabwo bari babizi. Ibyo ni ibintu byo yabashyizemo kubera ko yari yarabashyize muri fait accompli. Ibyo yagombaga gukora yakoze. Biramutse bisohotse rero ibi byose nibyo murimo kubona barimo kugerageza kubishakishamo inyungu, bavuga ngo baradikora diplomasi. Nta diplomasi irimo, ariko igikorera isoni kiruta byose kuko Joseph ukuntu wabivuze ni ukuntu batekereza ngo baraganira na Kagame, none se Kagame yaba afitemo inyungu ki? Reka mbendekeye aho ngaho ndamusonera chance kugira ngo agire ibyo asobanura. Ngusubije ijambo Yoze. Urakoze cyane Theogene, urakoze cyane rwose no kuri izo anecdote burya ujya uziduha kuko izo anecdote zawe zikundwa n'abantu benshi cyane. Jonathan rero nagira ngo turebe ukuntu FPRDMA Kayumba yabeshye MNDCD
condo n'abateruzi na FDI ariyo na FDL dore ko byose bivanze hakageraho ko kubeshya n'abandi banyarwanda ko FPRDMI Kayumba igiye kugaba igitero bakabicuruza bigatinda twarayibonye bose ba Serge babicuruza ba Jean Paul Turayishimye babicuruza ndetse na Jean Paul Turayishimye avuga ngo ntabona rwose Kagame inyuma ya 2017 ibyo byose ntawe utarabyumvise ndashobora kubimugaruriraho gatoya abantu hagati aho ngaho batanze imisanzu tabarika ariko igitero kirabura bazana amateshwa muri ya mugenzi wawe Ali Abdul Karim ati rwose software akabihinduranya byamara kubiva muri software kumva bo muri MNDCDR nkaba bamwe barayivuze ngo kampanye yo guterura ikarito irayizi ibyo byose byaravuzwe muribuka disikuru ya Theogene Rudasingwa yo ku itariki ya 23 z'ukwa 4 2016 avuga iyo kampanye ibyo bintu nyine militaristic yarabivuze nawe Musonera warabivuze hagiye gushira ukwezi nuko ku itariki ya 21 z'ukwa 5 2016 hasigaye gusa rwose igihe gitoya ngo dutande dore ko twatanye bigaragara noneho ku mugaragaro ku itariki ya 2 z'ukwa 7 2016 ibyo byose rero iyo kampanye yo kubeshya abantu twanapfuye ivanze n'ubundi butinde na bya bintu teachers ku mugani wa Kare Kayihura bya bintu by'ubutindi by'ububisha iyo kampanye twamaganye igihe kinini igatuma tunasenyuka iyo kampanye rero urabona urabivugaho iki kwiyo misanzu dore ko nejo bundi bamaze kuvuga ngo noneho ngo bafite igihugu cyabavugiye cyitwa Afrika y'Epfo ntibahwema kubeshya ubushize byari za Tanzania bari bashyikiye ngo na Tanzania sinzi hari igihe na Rushyashya igiye babeshyira ku nyungu zabo mu rwego rwo gushotora Museveni ngo bashyigikiye Kayumba kumva nabyo aravuga ngo n'ikimenyimenyi ngo Rushyashya iratuvuga nabyo bagatera hejuru bakabibatira rimuzane imisanzu rugamba tururimo wumvise igihe bababeshyiraga ngo bari za Minembwe ibyo urabizi Jonathan ukuntu Jean Paul Turayishimye ijwi rya Amerika ryamutese murahari cyangwa ntimuhari yamaze nk'iminota 20 atarabasha gusubiza kugira ngo nyine icyo kintu cya confusion kigumeho bakomeze babeshye ageza aho nyine umunyamakuru kazi yamase ati murahari cyangwa ntimuhari ageza hati ntiduhari ugira ngo rero Jonathan ufite byinshi byo kuvuga dore ko wabikurikiye cyane rwose ijambo ni ryawe. Urakoze muvandimwe Joseph urakoze cyane kuba umpaye ijambo reka mbanze nshimire uyu muvandimwe Dr Theogene ari we muyobozi mukuru wacu ibitekerezo byiza atanze kuri iyi ngingo ya mbere tumushimire cyane kuko asobanuye mu by'ukuri ibijyanye nuko abona leta y'Afurika y'Epfo mu mubano wayo hagati n'u Rwanda cyangwa se hagati ya Kayumba wananiwe kugira icyo akora niba ashobora gucumbikirwa cyangwa se bashobora guhitamo Kayumba cyangwa leta y'u Rwanda. Reka no kubitindaho kuko mwabisobanuye bihagije reka njye kuri iyi ngingo ya kabiri mu by'ukuri iraza kuduha neza uko FPRDMI Kayumba na MNDCDR ibi byose ari ingaruka z'ibinyoma by'ibyo bagiye babeshya abanyarwanda. Icya mbere mbibutse nuko mu mpera z'ukwezi kwa 10 cyangwa se mu ntango za muri 2015 aribwo twagiye tugaragaza bikomeye imikoranire yabo
Kayumba yitaga ko ari top commanders azakoresha mu gisirikare, tumwereka n'imikoranire yabo na Kigali cyangwa se na FPRDMI Kagame, akanga kutwumva kubera ko yari afite imigambi, yari yihishe inyuma y'ibyo ngibyo, afatanije na Condo Gervais na bagenzi be b'abateruzi b'ibindi mu by'ukuri bagaragara mu ishami rya MRND-CDR rihuje imitekerereze n'aya mashami yombi ari FPRDMI Kayumba, ari FPRDMI Kagame, imikorere ishingiye ku guhishira ibyaha no gutinya kuzashyikirizwa ubutabera, bitwaje ko bashobora kuba bashyirwa hamwe bakaba batera igihugu cyangwa bateza intambara. Ariko mu by'ukuri izi ari trike za Kayumba, kuko yari afite amayeri yo gushaka uko asahura impunzi amafaranga akoresheje aba bateruzi b'ibibindi. Ndagira ngo nibutse ko umwaka wakurikiyeho 2016 nk'uko Bwana Joseph wari umaze kubidusobanurira, mu kwezi kwa kane, aho wari umuyobozi mukuru wa RNC Bwana Dr. Theogene Rudasingwa yahamagaje inama y'abayobozi bakuru bashinze RNC, ababwira ko ibibazo abona muri RNC, imyitwarire y'udutsiko tw'abasirikare b'abatutsi bahoze muri FPR na bamwe mu bayobozi bari muri RNC, mu by'ukuri bigiye kugeza RNC mu kurimbuka cyangwa se mu mayira abiri. Aduha inzira zishoboka guhitamo ko twakomeza RNC cyangwa se twayisenya. Byarananiranye, sinshaka kubigarukamo kuko twakoze ibiganiro byinshi kuri ibi bintu. Noneho mu kwezi gukurikiyeho kwa gatanu, aribwo abo bateruzi b'ibibindi bafashe initiative yo kuvuga ngo bagende bareba umwe mu bashinze RNC, ngo bumve uko atekereza ku byo Dr. Theogene yari yatugejejeho, ariko ari ubufatanye bwa FPRDMI Kayumba na MRND-CDR Condo bashaka kuyobya uburari, kuko bari biteguye gusenya RNC. Muri uko kwezi kwa gatanu nagiranye ibiganiro nabo, maze igihe mu by'ukuri mubikurikira nk'uko nagiye mbikorana na Bwana Joseph Ngarambe mu bice 4 twakoze ibyo biganiro, tuzanatanga n'umwanzuro wabyo. Uburyo nagerageje kugira inama Condo na bagenzi be aribo Colonel Minani, aribo Dr. Hakizimana Emmanuel, aribo Nayigiziki Jerome na Condo Gervais nyine, aribo bari bagize biro nkuru yari iyobowe na Dr. Theogene. Muribuka ko iyo biro hari abo uko ari 4 ari abahutu, Theogene Rudasingwa ari umututsi wenyine wari urimo. Kayumba akabasha kubakoresha cyangwa se nabo bibwira ko bamukoresha mu byo bitaga ngo gutegura intambara. Turabyamagana, twerekana ko ibyo bintu atari byo, ari ibinyoma, iyo ntambara idashoboka, ibyo bintu bitanyuze mu nzego z'ubuyobozi, bitanyuze mu nzego zindi za diplomasi no gutegura, ahubwo ibiganiro mbere y'uko n'ibyo bitekerezo bitekerezwa, dushyira igitutu kuri leta ya Kigali iyobowe n'agatsiko ka FPRDMI Kagame. Banze rero kubyumva, baraguma basaba imisanzu itagira uko ingana. Babonye bavuga ngo bazabuza amatora ya Kagame yo kwiyamamaza, ngo bazerekana ibikorwa bikomeye bijyanye n'ibya gisirikare, ari nabwo yakoreshaga nyine aba top commanders be, aribo Emmanuel Nkubana, Michael Rwarinda na Paul Rubagumya ndetse n'abandi,
harimo na Jean Marie Micombero ari we wabashije gusigara nk'uko twagiye tubigaragaza. Abo batatu bakaba baratashye. Ibyo bijeje impunzi bari bamaze gusahura amafaranga atagira uko angana birabananira, nta na kimwe bakoze. Aha rero mu kinyoma gikomeye cyamaze kubagaragaza tubashyize hanze, bamaze kubona ko nta yindi nzira, bamanika amaboko ariko bayamanika mu ibanga. Aho uyu mudamu minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa South Africa atangarije ko iyo nama Kayumba yari arimo yasabye ko bagirana imishyikirano na FPRDMI Kagame, abishyize hanze baba ngombwa ko noneho bagaragaza ibyo bari barakoze byo muri MRND cyangwa se ibyo bafatanije, babishyira hanze uko bari baragiye basaba Perezida Kagame ko ngo bagirana imishyikirano. Ibi rero nk'uko twari tumaze kubisobanura mu gice cyo hejuru muri introduction Bwana Joseph waduhaye, ugaragaza neza ukuntu byagiye bikurikirana mu buryo butageze no ku mezi 5, aho watweretse ukuntu Madamu Victoire Ingabire yanditse ibaruwa isaba imbabazi ku itariki 15 z'ukwa gatandatu uyu mwaka, igakurikirwa n'ibaruwa yabukeye wavugaga ko hagarariye P5 ku itariki 20 z'ukwa karindwi, igakurikirwa no gufungurwa kwa Ingabire mu kwezi hatashize amezi 2. Noneho nyuma hashize nk'ukwezi kumwe cyangwa 2 mu itariki 12 z'ukwa 11, aho uyu Madame Ministre Sisulu wa South Africa yavuze ko mbega yatangajwe bikomeye no kubona Kayumba atinyuka kumusaba ko yagirana ibiganiro na leta ya FPRDMI Kagame. Noneho isoni zibakoze, murebe neza ukuntu bukeye bw'itariki 12 z'ukwa 11 ariko banditse indi baruwa yasinywe mu rwego rwa PSN na nayigize iki umuteruzi w'ibibindi ari nawe muyobozi ngo mukuru wa RNC ku itariki 16 hashize umunsi umwe. Biba ngombwa ko bya bindi byose bari barahishe babishyira hanze. Noneho ukibaza utese aba bantu barasaba imishyikirano kuko bateye ubwoba Kagame bashingiye kuki? Ese barasaba imishyikirano ishingiye mu by'ukuri kuki? Kuko ibiregwa Kagame nibyo biregwa FPRDMI Kayumba, nibyo biregwa MRND mu bwicanyi bwa jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ukibaza uti ese ibi bintu byabo bizagarukira he? Ese koko aho ntibamanitse amaboko, ntibashaka kwigira imutobo ngo wenda bagire abo Kagame azaha imyanya nk'uko Joseph yari amaze kubidusobanurira? Mu by'ukuri iri ni ihurizo rikomeye hagati y'abanyarwanda b'impunzi cyangwa se abari muri opposition, bakwiye gufata nk'ikintu gikomeye, kuko aba bantu barimo barayobya uburari, barimo barasenya opposition yari itangiye kwirema kugira ngo yongere igire imbaraga, barashaka kuyisubiza inyuma. Kayumba se wenda afitanye amasezerano wenda na Kagame yo kuzashorera abo bateruzi b'ibindi, akamubwira ati mbabarira dore ndabakuzaniye. Hagati aho abanyarwanda cyangwa se opposition ikwiye kuba maso kugira ngo ibi bintu duhagurukire hamwe tubirwanye, cyane ko muri iyo P5 cyangwa se muri RNC hakirimo abakozi ba FPRDMI Kagame aribo batararangiza ubutumwa, harimo nka Micombero wasigayemo. Ejo ibizasigara nabyo azabiterura bijyane, noneho icyitwaga P5 kigira umutobo. Bwana Joseph, ngira ngo wenda nsobanura ibintu byinshi kuri iyi ngingo ya kabiri, ushobora gusubirana ijambo
wenda ukaba natwe watwunganira. Murakoze. urakoze cyane Jonathan. si ingingo ya kabiri gusa usobanuye iyo ngingo, reka nyibutse FPRDMI Kayumba yabeshyemo ndesederi, ni ukuvuga ba Condo, abateruzi, FDI, FDLR, ibeshya n'abandi banyarwanda ko igiye kugaba igitero, abantu batanga imisanzu, wavuze igitero kirabura. Ibyo rwose wabisobanure neza, ndetse wagiye no ku ngingo ya kane, ingingo ya kane, aho wavuze ukuntu abayobozi abitwa ko bari muri etat major ya Kayumba Nyamwasa ba top commanders, Kayumba Nyamwasa yitaga abe ariwo Emmanuel Nkubana, Michael Rwarinda, Paul Bagumya n'abandi, kwabo bose bakoraga FPRDMI Kagame, barangiza operation nyine yo kuyobya opposition, no kuyisahura utwayo, bakisubirira mu babohereje, no kuvuga FPRDMI Kagame. Wanavuze ko abasigaye nka Micombero nyine umushinga wo kuyobya, umushinga wo konona, umushinga wo kwangiza, umushinga ujyanywe nyine n'ingeso yabo yo kuba treacherous, yo kuba ababisha, yo kuba abanyaburiganya, yo kuba abantu mu by'ukuri batagira ijambo, batubahiriza ijambo batanze bajya mu bintu bagiyemo. Wavuze ko ibyo byose nyine bakomeje ako kazi, ariko ko mu by'ukuri bafite abantu biyemeje ubucakara, nabo bafite inenge nyinshi cyane, bafite ingeso mbi nkabo aribo muri MNDCDR, bakaba barakorana bakumvikana mu kugerageza guhisha ubwicanyi bwabo, no mu kugerageza kubeshya abantu yuko hari urugamba bafite ruzabohora abanyarwanda benshi bababaye. Mu bintu rero wavuze, twibukije muri introduction yanjye yuko nyine mu byo twapfuye hari uko kubeshya abanyarwanda, uko kwibeta ubuyobozi, bakajya kubeshya hirya no hino basaba amafaranga, ibintu byateye igisebo gikomeye opposition. Ibyo twagiye tubigaye, ariko nagira ngo nshyireho gatoya cyane aka extrait aho Escote Jean Paul Turayishimye nyine ijwi rya Kayumba Nyamwasa, rimwe mu majwi ya Kayumba Nyamwasa, ufite nyine ubukana bukomeye cyane, wagiye amufasha mu gusenya no mu gukora mbese KDMI. Uko yavuze tumaze iminsi 12 gusa dutandukanye, ukuntu yavuze ko ngo mu nyuma ya 2017 ngo nta Kagame uzaba uriho. Abo rero hamubwe batese ko RNC nayicitse mu bice bibiri, ubwo hari hashize n'umwaka bibaye hafi umwaka bibaye gutyo no muri FD, ngo atireka da, ati rwose ati urugamba rurakomeje, ati ahubwo birubungubu bimeze neza cyane ko ngo hagiye ngo abarwanyaga ko ngo habaho urugamba rwa gisirikare. Reka twumve aho ariho abeshya, ahari ku itariki ya 12 z'ukwa karindwi 2016, tumaze iminsi 12 gusa dutandukanye. Hari umuntu wanyandikiye arambwira ati Jean Paul yakomeje kutubwira yuko nta Kagame nyuma ya 2017, ati se noneho nyuma yaho murebereho n'ibibaye kuri RNC nabo bacitse nk'ibice, ati iyo gahunda nta kabuza. Ndamubwira ko nta kabuza, ubwo ndavuga ibiganiro twagiranye, ni nta kabuza nta Kagame nyuma ya 2017. Wumvise rero muvandimwe Theogene ukuntu nyine babandi kare Kayura avuga ko abanyarwanda ari ba treacherous. Birubu kandi biranakomeje, biteye agahinda, biteye isesemi, tuzakomeza kubyamagana. Mu mwanya wasobanura ibintu byinshi cyane, ushobora no guhera kuri ibyo ngibyo kunganira Musonera, wenda ugahera no kuri icyo kinyoma cya Jean Paul Turayishimye ukanabwe nakurabuzi, cyangwa nutabishaka turikomereza, nitumwanya cyane ku muntu nk'uwo nguwo. Ibintu twagiye tuvuga, ibintu mwagiye muvuga mwese biriho birigaragaza. Mu kanya rero mu gusobanura kiya gice cya mbere, ukuntu inyungu za leta nyine, inyungu za leta ya Afurika y'Epfo zishobora kujya hejuru cyane
y'umubano bafitanye na Kayumba wo kugerageza kumurinda ku buryo bubahenze, ndetse waje no kugera ku ngingo ya gatatu nayo aho twibazaga tuti FPRDM Kayumba na MNDCD ko bamaze gusenya opposition bagasigara bambaye ubusa, bazajya he? Niki baheraho bakwiza ko FPRDM Kagame ikeneye gushyikirana n'abantu batsinzwe? Ibyo bintu wabivuze ko rwose batabikeneye, wabivuze ko batabikeneye, ariko nifuza kugira ikindi wongeraho wacyongeraho. Aha nagira ngo nibutse Jonathan Musonera, twagiye tubivuga amagambo ya Habyarimana Sankara mwatabaranye ujya ukwamurura ku bantu iyo bakwanjamye bavuga ubuzima bwawe uko butari, akavuga ukuntu mwataramanye nako mwatabaranye mukajya kurwana, ko mwarwanaga babahiga babita ba Jean Claude aho ngaho muri za training wing, iki cyose aho babaga bajonjora abantu ngo babice, ukuntu babahaga imirimo igoye, ukuntu buri gihe mwabaga muhigwa, ndetse akanavuga abageze akavuga ngo twarasakizaga bakambara amapeti. Ibyo hari ukuntu nanjye nagezeho ndabimenya mbibwiwe n'abandi bantu benshi cyane. Hari ukuntu twagiye tubyerekana, ariko si cyo kiganiro cy'uno munsi. Aha icyo nshaka kwibutsa cya uwo Sankara Habyarimana yavuze ikintu gikomeye cyane. Article yanditse tuzayigarukaho, aho agira ati hagati ya Kayumba Nyamwasa n'abanyarwanda ninde ukeneye undi mu by'ukuri? Uwo mugabo yavuze ati Kayumba Nyamwasa arihishe baramurinze, ati kandi kurindwa mu by'ukuri ubusa nkaho uri muri mabuso. Ati wakawumujene ati iyo urinzwe ubusa nkaho uri muri mabuso. Niko yavuze, niyo terime yakoresheje. Ati ikindi cyo, ati inyungu z'igihugu zirahinduka, ati ejo ushobora gusanga banamushubije mu Rwanda. Niko yanditse. Yo nzayishaka iyo nyandiko ye nyishyira ahagaragara, nongeye nyibutse twarayivuze. Akavuga ati hagati y'abanyarwanda na General Kayumba Nyamwasa uri muri mabuso mu by'ukuri ninde ukeneye undi? Ni abanyarwanda akeneye Kayumba Nyamwasa cyangwa ni Kayumba Nyamwasa ahubwo ukeneye abanyarwanda kugira ngo ave muri kariya kaga ko kuba imfungwa arimo? Rwose iyo nyandiko ikoze neza, nzayishaka nzayigeza ku bakunzi ba radiyo ishakwe. Muri aka kanya ntayo mfite. Nagira ngo rero Theogene, niba hari icyo uri buvuge kuri ayo masezerano, ukongere kuvuga kuri ayo masezerano yo kubeshya abanyarwanda hagamijwe gufatira imfashanyo no gusenya ihuriro mu by'ukuri no kwiyambika ubusa, dore ko twagiye tunakoresha indi terime yo kwisamburira ko nk'impene, umugani w'abarundi, ko bagiye mu by'ukuri basenya ibyakagombye kuramira abanyarwanda. Kuko iyo bavuga ngo bagiye gukora imishyikirano, opposition barayishenye, bagakoresha abantu nka ba Micombero, bagakoresha n'abandi nk'abo ngabo bakoreraga Kigali, kandi Kayumba Nyamwasa akabwirwa akanga kumva, ubwe nawe akububa akajya mu gushaka kubonana n'uwamuhize, n'uwashatse kumwica inshuro nyinshi. N'ubu ngubu ndetse watangiye no gutuma nk'umuteruzi Nduhungirehe Olivier kuvuga ko ngo nta na gato bashobora gushyikirana na Kayumba. Ngira ngo ibyo bintu mwabibonye, cyangwa ngo n'undi wese uregwa. Ibyo byose rero wabisobanuye, ariko niba wenda wumva wabisobanuye bihagije nta kindi wifuza kongeraho, hari ingingo ya gatanu nayo ya nyuma, ariko mukaba mwanavuga no ku zindi ngingo mwumva ziri ngombwa kuri kino kiganiro. Nta kibazo, turacyafite igihe. Ingingo ya gatanu iragira iti raporo y'ibanga y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha imaze kujya hanze, FPRDM Kayumba na MNDCD bararuciye bararumira. N'ubu ngubu rwose bararuca bakarumira, banga kumva icyo kintu cy'ubwicanyi bwicanyi bwakozwe na FPRDM cyangwa MNDCD. Ndetse nakwibutsa ko no muri kongere iherutse mu ntangiriro z'ukwa 9 gushize, ngo amatora ya FDU, ngo habayemo deba muri iyo kongere nyine gushaka kwemeza nka jenoside yakorewe abahutu, ariko
mu rwego rwo kugira ngo nyine bataba barakaza Kayumba Nyamwasa, bariya ba Justin Bahunga n'abandi babari inyuma nka Babuke bavuze bati rwose jenoside yakorewe abahutu tuyihure twe kuyivuga kuko byababaza bamwe muri bagenzi bacu, ibyo barabireka. Jenoside yakorewe abatutsi yo babivuga, basigaye bayivuga, ngira ngo babonye ko naba bacondo bose basigaye ari cyo kintu bavuga batanacyemera na gatoya. Ibyo byose wenda nagira ngo Jonathan Musoni nuza kubona umwanya ugiye cyuvugaho, ariko tugaruka kuri raporo y'ibanga ya TPR y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha. Iyo raporo y'ibanga yabanje gusohoka ivugwa n'igitabo cya Judy Rever, noneho hari mu kwezi kwa gatandatu, noneho nyuma yaho niba atari mu kwa gatanu, nyuma yaho mu kwezi kwa cyenda mu mpera zako hagasohoka niyo raporo nyine isohotse nyine ku buryo igaragara yose, ariko abo bakaruca bakarumira. Noneho nyuma yo kuruca bakarumira kuri ubwo bwicanyi bukomeye buhambaye bwakorewe abahutu, bakaba nta n'umwe wahanwe, akaba ndetse bamwe bariho bashaka kujya gusimbura umwicanyi Kayumba Nyamwasa, ashaka kujya gusimbura umwicanyi Kagame Paul. None rero nyuma yo kuruca bakarumira, ejo bundi Afurika y'Epfo mbyibutse ihishuye umugambi wa FPRDMI Kayumba wo kwinginga FPRDMI Kagame ngo bashyikirane, aho nyuma bimaze kunyine guhishurwa kumenyekana, Kayumba yategetse abateruzi bagashishimura shishi itabona ibaruwa ngo ya P5, aho nibutse ko ari ku itariki ya 13 z'uku kwa 11 turimo, hashize gusa iminsi 4. Jerome nayigize iki witwa ngo ni perezida wa RNC ishaje, ndetse ngo na P5 muri kino gihe, agashishimura iyo baruwa ngo mu rwego rwo kwibutsa ngo iyo ngiyo mu kwa 7 bari barahishe, agasobanura ibidasobanuka, agasingiza mu by'ukuri, agasingiza mu magambo amwe n'amwe, asingiza His Excellency Paul Kagame, bita umwicanyi kuva kuwa mbere, umwicanyi n'umujura kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru, hamwe n'umugore we Nyiramongi. Ntibababeshyira mu by'ukuri, ariko ni gute kuva kuwa mbere ukageza ku cyumweru bavuga ko umuntu ari umwicanyi, ari umujura, ko atagira roho, ari shitani mu zindi, none ukububa ukajya kumusaba imishyikirano? Ibyo bintu ni ibintu bikomeye cyane tugomba kwamagana. Twavuze rero muri kino kiganiro tuvuga tuti mbese abo bose nk'uko mwabyerekanye muri ziriya ngingo zatangiye, hari ikindi bategereje usibye guhabwa inkwenene no kozwa ubwonko bakajya imutobo? Ibyo byose mwagiye mubivuga, ariko niba hari ikindi mwifuza kongeraho mwacyongeraho. Ndetse mu kanya nanibukije ko umuteruzi w'ibibindi wa FPRDMI Kagame ariwe Olivier Nduhungirehe, wungirije minisitiri w'ububanyi n'amahanga uherutse kujyaho ubu ngubu ni Dr Sezibera Richard. Uwo rero umwungirije usigaye usanga nyine abateruzi b'ibindi bavugana, abateruzi b'ibindi bo muri FPRDMI Kagame bavugana n'abateruzi b'ibindi bo muri FPRDMI Kayumba, ariko FPRDMI Kayumba nk'uko mwabivuze, nta nyungu FPRDMI Kagame ifite zo kugira ngo bagire icyo baganira, kuko baratsinzwe. Nta kintu na kimwe berekanye mu byo basezeranije abanyarwanda, babaka imfashanyo nyinshi cyane. Hari ibyo bita muri ekonomi valeur marchande y'ikintu, n'uvuga bijyana gusa gutyo no mu cyongereza, ikintu agaciro gashobora kugabanuka cyangwa kakajya hejuru. RNC ndetse na FDU igifite ubumwe, igifite ubuyobozi nyabwo, yari ifite imbaraga, kimwe na FDU nayo igifatanyije na RNC ifite ubuyobozi nyabwo, na FDU igifite ubuyobozi nyabwo. Hariho imbaraga koko zituma habaho impungenge FPRDMI Kagame igira impungenge, ariko ubu ngubu baragenda baragenda bitwikira ijoro, bandika amabaruwa nyine banayahishanya ubwabo.
nubwo rero bavuga ngo barabikoranye mu by'ukuri Kayumba Nyamwasa biragenda bitugaragarira ko yagiye kuteretera yari yagiye gukora negociation ku giti cye. Ijambo ni ryawe Theogene, uvuge ibyo wenda utabashe gusobanura muri izo ngingo zose. Ijambo ni ryawe, noneho Jonathan Musonera akurikireho. urakoze cyane Joseph, urakoze Musonera. Muranyumva? Turakumva neza. Nongere mbongerereho ka anecdote mbere y'uko ngira ibyo mvuga. Musonera yanyibukije, nawe wanyibukije nyine ibitutsi n'ubugome n'ibinyoma byakurikiranye, byabanjirije bigakurikiranya n'ukuntu twatandukanye na ba Kayumba na ba Condo. Mwanyibukije uko bashyize imbere cyane kuvuga ko n'ubundi ari twebwe twari twaratindije intambara, none ubwo tubavuye imbere ko ibintu bigiye kujya mu nzira. Ubwo rero Kayumba yahise atuma Condo, atuma uwitwa Robert Higiro, bajya muri State Department n'ububanyi n'amahanga hano muri Amerika kuvuga ko Kagame yampaye amafaranga menshi ko ndi hafi gusubira mu Rwanda. Gahima sinzi abo yaragiye kuganira nabo, abo bo muri iyo department, baramubaza batari ko batubwiye ko Rudasingwa noneho bamuhaye amafaranga ko yafi gusubira mu Rwanda. Gahima ngo aranaseka ati yewe ubukire n'ubukene bwa Rudasingwa ndabuzi, ntaho ubundi ushaka kubumenya. Urabyumva yose? Urabyumva? Hello? Ndakumva neza, nagiye muri mute, nanashyize muri mute. Ndakumva neza avuga ati Gahima yaravuze ati ubukire n'ubukene bwa Rudasingwa ndabuzi, nta wambeshya ibyo. Okay. Ari n'umuntu rwose w'umuntu nubahaga icyo gihe mu bayoboke bacu, mu bantu kandi bagiriye amakuba muri ubu butegetsi bwa Kagame. Nawe wanyandikiye ambwira ati Theoati, nibyo koko ubu ngubu uri mu nzira urasubira i Kigali, ati kandi mbivanye ahantu hizewe, nko kuvuga ati ibyo nabwiwe ni ukuri, ndamwihorera nko kumubwira nti niba untekereza utyo nta kindi nashobora no gukora kugira ngo ngusobanurire ko ibyo wumvise ari ibinyoma. Ariko nahise menya nyine ko ari iyo mikorere ya Kayumba na Condo, aho bagenda bajya mu gutwi mbese bagendaga batuma hirya no hino bavuga ko ari twebwe twaburije intambara, noneho tukaba tugiye i Kigali. Ariko icyo nanone kirakwereka kwa kuba bwa bugambanyi bwa bugome cukeraza. Wanakomeje uvuga ngo ni Kare Kayihura, ariko ni Museveni wabivuze. Ni wako Museveni wakoreshaga. Okay. Ni Museveni wabivuze. Avuga ko abatinde ko arababisha. Anavuga nyine ibyo ngibyo byo ngo inyana yimbwa. Inyana yimbwa, avuga ati ntabwo ibyo nari mbizi, byerekana ubugome bw'Abanyarwanda. Ariko nagira ngo mvuge ibintu bine kuri ibyo byose, kongera gushimangira ibyo twakomojeho watangije mu gutangiza iki kiganiro n'ibyo twese twavuze. Biratangaje abantu nyine nk'abo muri MRND-CDR na ba Kayumba kuba batekereza ngo Kagame ngo yagirana imishyikirano nabo, kubera ko imishyikirano iba kubera impamvu runaka, kandi umuntu ufite amatwara yo gushyikirana ubimubonamo, ukabimusomamo, ukareba no mu mateka ye, ukareba imyifatire mu bihe byagiye bibamo iyo demand, uko gushakisha imishyikirano. Kagame yasinyanye n'umukuru w'Abahutu, uwiyitaga umukuru w'Abahutu Habyarimana. Amasezerano ya Arusha yari hagati ya Kagame na Habyarimana, mu by'ukuri nubwo Kanyarengo ariwe wayasinye, ariko ntibyabujije Kagame guca uruhande, kwica Habyarimana ngo iby'amasezerano abivemo,
nk'ukuntu na MRND-CDR yakoraga ibishoboka byose muri icyo gihe n'ibyakurikiyeho bya jenoside n'ubwicanyi bwabayeho byose byari ibyo MRND-CDR kuko itigeze ikunda n'iby'ayo masezerano n'iby'iyo mishyikirano yabikoze ryo. ni ukuvuga ngo ari Kagame FPR-DMI ari na Kayumba FPR-DMI ari na MRND-CDR ntabwo bemera na gato ibintu bijyanye n'imishyikirano, kubera ko ayo mateka mu mateka yabo hari uko kudashaka imishyikirano, ahubwo guhora batekereza igisubizo cyangwa se solution ibagirira bwangu kandi ikoresheje ubugome n'ubwicanyi n'intambara kugira ngo bagere ku byo bashaka. Kagame rero mu mateka ye ntabwo afite ayo matwara yo gushyikirana. Ikindi cya kabiri, wowe ushaka no gushyikirana muri ibi bihe byo turimo, Kagame icyamumotiva kugira ngo ashakishe imishyikirano na Kayumba na MRND-CDR ni iki? Icya mbere, abantu bari ku butegetsi batinya kurusha ibindi byose ni ibitekerezo. Uzagende mu mateka y'isi yose aho abantu bagiye bagera no ku butegetsi, yewe baciye mu nzira ya mobilisation politique cyangwa se baciye mu nzira y'intambara, mbere yo kugera aho ngaho baba baraciye muri periode, muri za phase berekana ibitekerezo byabo, bagatangira guhigwa no kwicwa mbere y'uko bafata n'imbunda cyangwa se mbere y'uko bajya no mu bwinshi bwa politiki bakiri minorite ntoya cyane. None se abami mu Rwanda igihe bangaga batekerezaga ibyo bakayibanda bakora, ko bababonaga bazi ngo bahashize imyaka magana n'amagana abami bategeka u Rwanda. Impamvu iyo havugwaga ikintu cya reform cyane cyane kivugwa nabo bakayibanda na bagenzi babo bakiri minority bataragira n'abahutu, umuntu yavuga ngo bari impamvu babarwanyaga ni icyo gitekerezo. N'ahandi wajya mu Burundi, wajya muri Congo, hirya no hino abantu ahanini iyo bigitangira baratotezwa n'ubutegetsi buriho kubera igitekerezo runaka, kubera ko icyo gitekerezo baba bazi ko n'imikorere izagishamikiraho ishobora kuzahirika ubutegetsi buriho. Iyo Kagame areba Kayumba, akareba MRND-CDR, akareba FDLR, aravuga ngo igitekerezo cyabo gishya ni ikihe? Agasanga ntacyo. Agatekereza ati muri organization aba bantu mu rwego rwa politiki bafite abantu babakurikiye benshi, bakareba ibya FPR-DMI ya Kagame byitwa ko abatutsi ariho biganje kuko bafatiwemo nk'ingwate, ariko bakavuga bati okay, Kagame nyine aratwica, akatwica umugenda, ariko adukingiye ikibaba kugira ngo abahutu ba MRND-CDR na FDL batagaruka bakatubwo niko ababwira, uretse ko abari n'ukuri koko bongeye gufata ubutegetsi muri iyo context ntibyababuza gukora nk'ibyo bakoze mbere. Akareba Kayumba se akavuga ati nta bitekerezo afite, abantu se afite inyuma ye ni abatutsi. Kagame akavuga ati ndabamurusha kubera ko ngiye mfite imbunda, mfite uko mbabika, mfite uko mbacunga. Ni abahutu se? None se Kagame ayobewe ko yakoreshaga Kayumba na Kayumba yamukoreshaga, ariko mu bijyanye no gushyira mu bikorwa ubwo bwicanyi bwose Kagame ayobewe ko uko abahutu batekereza Kayumba. Hari uwabyigisha Kayumba, hari uwabyigisha Kagame. So no mu rwego rero rw'abaturage kuvuga ngo abaturage bamuri inyuma cyangwa bari inyuma ya MRND-CDR na FDLR, nazo zatsinzwe muri 1994 bafite igihugu cy'intwaro, bafite abo baturage biyitiriraga, batsinzwe icyo gihe. Ubu ngubu ingufu se bafite kandi babeshya abo bahutu batwara muri Congo. Kagame arabica, arabahonyora, abakorera jenoside muri Congo. Abayobozi babo abo barwarakabije arabagarura, barasama isazi mu Rwanda aho ngaho nk'ukuntu abandi bahutu basama isazi. None se abo bantu Kagame ikimumotiva kugira ngo aganire nabo cyaba
biturutse ku Yozefu. Ibyo byose rero ni ibinyoma, ariko ni ibinyoma by'abantu bisanze muri situation yo gutsindwa, aho kugira ngo batekereze neza ku nyungu z'umunyarwanda, bakagenda muri ibyo ngibyo byo gutekereza ko hari ikindi abantu bazigeraho bashakaho uretse icyo ngicyo cyo guhiga ubuhutu cyangwa se ko guhiga ubwicanyi bya FPRDMI, yaba ari iya Kagame cyangwa se iya Kayumba. Ibyo ngibyo rero nibyo abantu bagomba kurusha. Hari umuntu Joseph wibuke neza aherutse kukwandikira, iyo tuvuga ibi bintu byose abaza ngo iyo tuvuga ngo dusa nkaho duca abantu intege. Ubwo urumva ngo iyo tuvuga nkatwe tuvuga ntituvuge ngo tujye mu ntambara Kagame tumukubite tumuvaneho, ngo iyo utavuga ibyo ngibyo ngo ubwo buca abantu intege. No, none se abanyarwanda ni ibitambambuga? Bashobora kuba badafite imbunda, bashobora kuba batari mu butegetsi, ariko abanyarwanda ntabwo ari ibigoryi. Bazi aho inyungu zabo ziri, ari nayo mpamvu umuntu wese wakomeza kubeshya. Bibuka ko mu biganiro bishize Yozefu twabajije ikibazo ngo ese Kagame FPRDMI n'umwanzi ni enemy? Turavuga ngo yego, yujuje ibyangombwa 150%. Turongera turabaza ngo ba Kayumba na MRND-CDR nabo bandi bose badafite ideology, ngo twabita iki? Turavuga ngo ni ideological opponents, mbese abantu duhanganye narwo mu rwego rwa ideology. Ariko biragenda bigaragara, iki gisobanura abantu banacyumve neza, biragenda bigaragara ko vuba ahangaha abo ba Kayumba, ba Condo, ba MRND-CDR nabo bazagira igihe buzuza ibyangombwa nabo byo kuba enemy, kubera ko umuntu uri hagati mu byo twita opposition bagakoresha kubeshya abantu, bakicisha abantu amanywa nijoro, umwaka umwe ugashira undi ugataha. Bageze igihe bakavuga ngo bagatangira gusaba imbabazi, bavuga ngo barashaka kuganira na Kagame, atabikeneye atabisabye, gusa babivanye mu mbaraga nke bafite. Abo bantu nabo amaherezo ubwo bugambanyi bwabo bazabuvanamo kuba twabita enemy. Nibyo ngibyo naba mvuze, ubwo wenda musonera akanyunganira Joseph. Ndagushimiye cyane Theogene, rwose ndagushimiye cyane mu izina ry'abantu bari batwumva bari humva ibiganiro. FPRDMI, Kayumba na MRND-CDR bamanitse amaboko, barayamanitse, kandi koko baragenda bakora ibyo umwanzi ashaka. Jonathan, rero ubanza hari icyo wifuza wenda kongeraho kuri bariya ba top commanders, abayobozi b'igisirikare? Kayumba Nyamwasa avuga ko arabe, ariko mu by'ukuri bari abakozi ba Kigali, bakaba barigiye mu Rwanda, barimo Emmanuel Nkubana batajya banavuga, Major Emmanuel Nkubana batajya banavuga, bahururiza abandi mu by'ukuri ko batamuvuga. Mbese aho ntibyaba ubwabyo ari ukwerekana yuko bazi neza aho ari, bazi neza ko yijyanye ijambo n'iryawe, kuko ntibajya bamuvuga na rimwe ngo bumve bamuhuriza ngo bavuge bati umuntu wacu yarabuze, tubwe mwebwe mushinzwe uburenganzira bw'ikiremwa muntu nimujye kumudushakira, cyangwa se nka kuriya Jean Paul yavuze dushoze urugamba, Kagame aveho, dore ko nk'uko twabyumvise mu kanya avuga ko Kagame ngo ntawe abona nyuma ya 2017, ngo kuba RNC yaracitsemo ibice ngo ntacyo bitwaye, ngo ahubwo ibintu bimeze neza. Ijambo ryawe Jonathan. Urakoze muvandimwe Joseph, ahubwo reka mbanze ngusubize icyo kibazo kijyanye n'icya Emmanuel Nkubana. Naba nawe yarangije misiyo ye yari afite arataha, abandi bo bamanitse amaboko bashaka kujyanwa imutobo, kugira ngo bazavayo babashe wenda kubona imyanya, niba wenda Kagame akigira impuhwe cyangwa se yarazigeze, abo atazanigisha imigozi cyangwa se abandi akabajugunya mu buroko. Reka ngaruke kuri iyi ngingo ya 4 ya top commanders abo Kayumba yitaga ko arabe, kandi tumwereka ko ari abakozi ba FPRDMI Kagame.
nk'uko nabisobanuye mu gice cya mbere, uyu Emmanuel Nkubana na Mike Rwarinda, Apollo Rubagumya nibo bari top commanders bafatanije na Micombero, kandi ari nabo bari bafite misiyo yo gusenya opposition, ndetse bafite misiyo yo kumenya ibikorwa byose bya Kayumba bijyanye n'igisirikare. Impamvu nshaka kubigarukaho ni iki? Ndashaka kubigarukaho kubera ko babikoresheje mu kubeshya impunzi no kuzisahura, kandi impunzi kubera ko ababaro zifite zibwiye koko nk'umuntu wambaye ipeti rya generali ari umusirikare mu by'ukuri ushobora kuba yabatabara, ndetse bageza n'aho birengagiza ubwicanyi ndengakamere yabakoreye kubera akababaro k'ubuhunzi. Ndagira ngo mbabwire ko mu by'ukuri Kayumba nubwo yambaye ipeti rya generali ariko ari weak mu bintu bijyanye n'ibintu bya gisirikare, ari n'umunyabwoba, adashobora kumwibeshyaho ko ari cyo yamumarira, nta na kimwe. Yarabasahuye, none ahubwo arimo araca ku ruhande asaba Kagame basangiye ubwo bwicanyi kugira ngo amubabarire baganire wenda yisubirireyo. Bijyanye mu by'ukuri n'ubwo buswa bwa gisirikare, ubundi mu mategeko y'igisirikare nta musirikare uta bagenzi be ku rugamba, cyangwa se ngo ate inkomere ku rugamba, cyangwa se n'abaguye ku rugamba babure kubaterura kugira ngo babageze aho bagomba kubashyingura. Ndagira ngo ngaruke mu by'ukuri ku bintu twubakiyeho RNC, tuvuga ko abantu babuze ubuzima bwabo kubera ibitekerezo byabo, bishwe na FPR-DMI. Abo bantu bose tuzabasubiza agaciro, kandi tugiye gukoresha ukuri ku bintu byose uko byagiye bigenda. Abo bantu bagahabwa agaciro kabo umunsi tuzaba twahinduye n'ibintu muri kiriya gihugu, tukazatahana imirambo y'abacu baguye ku rugamba. Muribuka neza ibyakorewe Bwana Seth Sendashonga muri Kenya, muribuka uburyo barigishije Majoro Kiza, muribuka uburyo barasiye Rizinde i Nairobi, muribuka umunyamakuru Charles Ingabire uko yiciwe muri Uganda, n'abandi n'abandi. Noneho mwibuke neza urupfu rwa mugenzi wacu Colonel Patrick Karegeya, uburyo yishwe mu 2013 mu mpera z'umwaka, tukajya kumushyingura nk'uko Joseph yabyibukije, tugasezerana ko tuzacyura umurambo we mu gihugu, tukamushyingura mu cyubahiro mu gihugu iwacu. None uyu niwe generali, niwe wakagombye kuba azi aya mateka y'igisirikare, ko ntawuta inkomere cyangwa umurambo wa mugenzi we ku gasi. None we ibyo ntacyo bimubwiye, arimo arisabira imishyikirano na Kagame ngo yitahire. Icya kabiri, arashaka gusiga abo bose baguye kuri urwo rugamba, kandi agasubira inyuma muri mikoro ya Serge na wa wundi wiyita amazina menshi dukunze, Ali Abdul Karim, wanyibutsa neza niba ni Ali Abdul Karim n'andi mazina menshi, mwene muzehe Janvier, mwene muzehe, ibintu nk'ibyo. Kongo Patrick Karegeya ari intwari yabo. Nawe mwumve iyo ntwari bagiye guta imahanga ku gasi. Ndagira ngo mbwire abadukunda badukurikiye ko Kayumba nta nubwo ari umwanzi wa opposition gusa, ni n'umwanzi w'abanyarwanda, ni n'umwanzi w'amahoro, ni igisambo. We arareba ku giti cye inyungu ze, abona ko nta hafite guhungira ibyo byati, reka nemere nsubire kuko twabisangiye, wenda yangirira imbabazi. Noneho agashyira mu gatebo kamwe babateruzi b'ibibindi, akabatahana akabashyikiriza Kagame.
ndagira ngo mbwire abatwumva ko tutazigera dutererana abaguye kuri uru rugamba bose, harimo na Patrick Karegeya twashinganye RNC. Igitekerezo twari dufite tugihuriyeho n'abayobozi bakuru bari bagize FDU muri biriya bihe byo muri 2011, baje gutandukana. Igitekerezo twari twubakiyeho cyo kuvugisha ukuri no gutabara u Rwanda cyaje guhinduka biturutse ku miterere ya FPRDMI Kayumba na MRND-CDR, ibifashijwemo na Condo na Bukeye n'abandi bahinduye inzira y'urugamba twari twariyemeje. Uyu munsi wa none bakaba bamaze kumanika amaboko, barabikoze mu ibanga. None Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Sisulu wa South Africa abashyize hanze, aho basaba gushyikirana na leta FPRDMI bo ubu bakomera mu mashyi. Bikaba rero bigaragara ko mu by'ukuri Kayumba nta mbaraga anafite, cyangwa se nta n'ubushobozi afite uretse ubwo kubeshya. Nta n'igisirikare mu by'ukuri ashoboye uretse kwica abasirikare bagenzi be no kwica abaturage muri rusange. Nkaba ari icyo urakoze cyane Jonathan. Inshuti muduteze amatwi mukomeje gukurikira, ndaguhije mu kanya, mukomeje gukurikira ikiganiro FPRDMI Kayumba na MRND-CDR bamanitse amaboko. Ijambo ni ryawe Theogene. Nagira ngo ntaribagirwa, Jonathan aranyibukije iby'uko nyine Kayumba we yiyemeje kubera inyungu ze yakwisubirira kwa mugenzi we Kagame, wo bafatanyije byinshi muri ibyo bikorwa by'ubwicanyi. Birashoboka nk'ukuntu Kagame amenyereye gusabisha abantu imbabazi, nabo yarashe ashobora kubabwira ngo nibasabe imbabazi, bazimusaba akemera, bakaza akicara aho ngaho akamukoresha ibindi byo yakunze kumukoresha, cyangwa se byaba bakoranye ibyo bikorwa by'ubwicanyi. Ariko nagira ngo mbaze wenda Joseph umfashe gusubiza ko nshimye ko Kayumba we yaba asubiye mu batutsi bene wabo, nka bya bindi najyaga numva nabyo abanyarwanda bavuga bisekeje cyane ngo impyisi y'iwanyu kurya ikurundarunda, ariko ngo niyo ukurundarunda njye mbona iba yakuriye. Ariko ubwo twavuga ngo Kayumba wasanze abatutsi bene wabo bari ku butegetsi, asanze Kagame wo baziranye. Ese nk'aba ba Condo n'abo ba MRND-CDR n'abandi, aba bahutu baravuga ko basanze Kagame, bakemera kuba nka Rwarakabije, bakemera kuba nk'abandi bahutu babaye muri kiriya gihugu nk'abaturage bo mu cyiciro cya kabiri nk'ukuntu tubivuga. Ese ngo ubwo bo urwo Rwanda nirwo bifuza, nirwo rwo bifuriza abandi bahutu? Ese isomo bavana muri bya bindi twigeze kubaza abantu benshi bakanabitwagira, mwagizemo ibiganiro byinshi, kwibaza ngo icyatumye ba Kayibanda batsinda muri 59 bagatsindwa muri 73, Habyarimana agatsinda 73 akicwa muri 94, ariko n'ubutegetsi bw'abahutu bukarangira icyo gihe. Ese abahutu bigiye basubira inyuma ngo bibaze impamvu zabyo? Ejo bundi mu kiganiro Joseph narabajije, hari n'abantu bakomeje ibintu bimwe bakomeje kunyandikira, nyine harimo n'abo ngabo bavuga ngo ndaca abantu intege ngo ariko ngira ngo nkangurire abantu, wenda bitume n'abantu bashobora no kugira umujinya, ariko umujinya uri strategic, bakita strategic anger. Umujinya ufite aho uganisha mu gutsinda, ariko mu gutsinda kutari ugutsinda k'ubwoko, ari mu gutsinda kw'abanyarwanda. Nkibaza ngo aba bahutu babaye muri exile, babaye mu buhunzi, mu butayu kuva muri 94, bahora bavuga ibintu by'intambara,
amaherezo nk'abo ngabo birirwa bakoronga nyine nk'abandi uhungirehe abo barwarakabije abo bahutu bose bagenda bakoresha mbese gutanga legitimasi kuregitima sinzi niba ariko no mu gifaransa baregitimayizinga ubutegetsi bwa FPR-DMI ni kimwe. Nkibaza ngo abangaba bashyugumbwa bashaka kujya mu tobo bashaka gusanga Kagame babeshya ibyo ntabwo ari ibyo gushyikirana oya barashyugumbwa bashaka kujya kuba abarwarakabije n'abandi bahutu bose bari mu gihugu ubemeye kuba ingwate bakemera kuba abacakara bakemera kuba abaterezi b'ibindi ba Kagame. Ubwo icyo nicyo ahubwo nakwita icyaha cya generation. Aba bantu bita ko ari abantu bashaka kuyobora igihugu ariko barimo kugambarira bene wabo. Reka noneho nongere nisubiremo nkubaze Yosefu ko nsimye ko Kagame asanzwe bene wabo bacondo nabo bahutu bandi bo muri RNC nabo bahutu bo muri FDU barajya mu Rwanda. Ibyo ngibyo ubwo buzima ari bwo bashakira abanyarwanda ari bwo bifuriza abahutu bene wabo. Yosefu ndakigushubije. urakoze ubundi wagishubije ni ukujya mutobo ubundi bakavuga ko bageze mu Rwanda ko bariho bonka nk'ubundi nk'aho Musederi Rukera ntare wahoraga yambaye umudari wa Habyarimana yarawugendanaga hano mu Burayi ariko barangije ajya muri Ngwino Urebe. Ejo bundi muri Ngwino Urebe y'ukwezi gutaha buriya tuzaba tureba ibintu bimwe na bimwe uko bizagenda. Abo bose nta kintu bagira cy'umutimanama, nta kintu bagira mu by'ukuri icy'ukwemera, usanga ari abanyanda nini nk'abindi bahemuzwa n'akamanyu k'umutima nk'uko twatangiye twumva ya ndirimbo ya Korali Sinayi. Nta wabishubije mu by'ukuri bazagenda bahabwa ubusa babashuke bamwe ariko abandi bazahabwa inkwenene bazaba iciro ry'imigani kuko uriya Kayumba Nyamwasa niba yifuza kuba umututsi umeze nka Rwarakabije sinzi ko nabyo azabasha kugeraho bari muri nk'uko babivuze nk'uko mwakomeje kubivuga na Musonera bari weak bari hasi bisenyeyeho ibyo twubatse barabisenya basenya FDU basenya RNC ku buryo nk'uko nanjye nabivuze ntacyo bita valeur marchande bagifite muri uko kujya ku negociation bakoze icyo kuko mwatajye mubivuga ahubwo uretse nyine kubateza umuteruzi w'ibindi Olivier Nduhungirehe akirirwa bakwena nta n'umuntu wundi ugaragara babahaye. Olivier Nduhungirehe ni uri ukwena umuntu nka Kayumba uvuga ko ngo ari umuntu wari uharaniye nta wari wumva se hari muri abo batutsi umuntu wari wavuga ati Kayumba Nyamwasa nareke kudusetsa bamwoherereje umuteruzi w'ibindi wa FPR-DMI Kagame. Hagati aho ngaho nyine abo muri FPR-DMI Kayumba na MNDCDR yabacondo na FD na FDLR abo ubategereje andi mabwiriza ya Kayumba uriho mu by'ukuri uba humilié uriho nyine ukozwe isoni n'umuteruzi w'ibindi Olivier Nduhungirehe. Sinzi niba nabishubije cyangwa Musonera yamfasha. Musone bwagufasha. Urakoze muvandimwe Yosefu, urakoze muvandimwe Theogene ku bitekerezo byiza cyangwa se ku nyigisho umaze kuduha, ariko mfite n'ikindi kibazo gitoya nshaka nanjye kubaza bamwe muri aba bateruzi b'ibibindi. Muri rusange muzi ko harimo abiyita ko ari imfubyi za Habyarimana. Nibyo twanagiye tubyumva ku maradiyo, benshi bo muri MRND-CDR bavuga ko ari imfubyi za Habyarimana. Ese uwo bashaka gusanga n'uwo bashaka ko abashorera akabajyana ari we FPR-DMI Kagame na FPR-DMI Kayumba, ko ari bo bishe Habyarimana, aho baracyari imfubyi za Habyarimana cyangwa abo n'abanzi ba Habyarimana biyitirira ko ari imfubyi zabo? Ikindi cya kabiri,
ese ni ryari abanyarwanda bazava mu buretwa n'ubuhake bw'ingoma z'udutsiko ziba ziriho bagashorerwa no kujya konka amaraso ziba zaramenye? ibyo ni ibibazo nanjye ntanze, wenda ubwo abazabishobora bazabisubiza kuri icyo kibazo cyane kijyanye n'uko abo benshi muri bo biyita ko ari imfubyi za Habyarimana bagahakwa kubamwisha. urakoze cyane kuvuga abo bankundiye ku mugani w'abanyarwanda. Jonathan Musonera rero urakoze cyane, nawe Theogene buri wese ari bubone ijambo. Sinzi ikibaye ubanza kuri telefoni, nizere ko nta kibaye kuri telefoni ya Theogene Rudasingwa ko ndacyamubona. Urakoze cyane. Abo bose ubwo ngubwo bameze nka nkundiye bahakamwe ibishahu bya base bamwe, tuzaba twumva ayabo. Reka mbere yo kugira ngo turangize mwese buri wese araza kubona ijambo wenda iminota 2 cyangwa se irenze gatoya kuko igihe kirageze. Nagira ngo muri icyo gihe nyine abo bose bitegura kujya imutobo, kujya bavuga ku maradiyo yuko ngo mu Rwanda ari amahoro ngo n'abandi batahe. Reka twumve ku itariki za 5 z'ukwa 2017 ibyavuzwe n'umuyemerere Ndesederi nguri muri RNC ishaje witwa Gasake, aho yaganiraga n'undi ngumuteruzi nyine Serge, bari ngo muri kampanye y'amakarito aho wari mu itariki ya 5 z'ukwa 2017. Mumbwira ukuntu rwihishwa mu izina rya P5, noneho bukeye hatashize n'amezi 5 yaje kwandika ngo barashaka imishyikirano. Iyo kampanye batarayikoze. Reka tubyumve. Uretse inshuti muduteze amatwi, ubu butumwa bugenewe umunyagitugu uherutse kwikoma abantu bari hanze ngo ni abateruzi b'amakarito. Bugenewe kandi n'undi muntu wese utaramenya icyo agomba gukora kugira ngo areke kwitwa amazina y'amoko yose. Icyo nifuza kubwira uriya munyagitugu ni uko amakarito aterurwa n'umugabo, kandi niba atabizi amenye ko ntambwe iterura ikarito. Nongere mbisubiremo, amakarito aterurwa n'umugabo, ntambwe iterura ikarito. Ashatse kumpinyuza nawe azajye hanze yerekane niba ashobora guterura ayo makarito. Icyamutangaza ni uko we yazaterura ayo ntavuze. Nagira ngo uriya munyagitugu amenye ko ayo makarito adutungiye abana, kandi natwe aradutunze. Nta uburara nk'abo yirwa yicisha inzara abacuruza n'utwo biyejereje. Guterura ikarito rero nta wundi byagombye gutera ipfunwe uretse uwumva atabona agategeko kuyaterura agatangira kuyapfobya. Erega ni mu gihe umuntu uhitamo kwica no kuroga nta handi abaguhishe, nuko nta kindi abashoboye. Yakwishima se abantu bose bakurikije urugero rwe bakaba bicanyi n'abarozi? Namwe rero bagenzi banjye muri hanze, ntihagire uwibwira ngo we ntibimureba, ngo afite akazi kadahuye n'amakarito. Twese twemere ko duterura amakarito, nitumara kubyemera bizatworohera kumva ko bidufitiye akamaro. Ndagira ngo umenye ko yavuze abari hanze bose ntawavanguye, maze niba uri n'umwarimu cyangwa uri diregiteri, waba umukarani mu biro cyangwa ukaba uri umukinnyi, waba uri umucuruzi, waba umwubatsi, waba uwihaye Imana, umenye ko nawe akubara mu bateruzi b'amakarito, kuko niyo nyito yaboneye abahejeje hanze bose. Ese ubwo ntitwari dukwiye guheraho tukamenya icyo guhera hanze bivuze, tukareka kwirirwa twirengagiza ukuri? None rero bagenzi banjye, dore umunyagitugu duhejeje hanze asigaye atwita amazina yishakiye. Ndagira ngo mbakangurire guterura amakarito aho bishoboka hose. Tuyaterure tuyumvishe. Ariko munyumve neza, uterura amakarito 2, ibivuye mu ikarito ya 3 ubigenera umushinga wo kubwira umunyagitugu ururimi yumva. Ururimi rwose rurigwa, gusa bisaba uburyo bwo kurwiga, bisaba mikoro. Uterura amakarito 2, ibivuye mu ya 3 bijye mu mushinga wo kwiga ururimi umunyagitugu yumva. Miliyoni z'abasore n'inkumi b'abanyarwanda, ari abari hanze, ari abari mu gihugu, nta nji zirimo zananirwa kwiga ururimi umunyagitugu yumva. Ese we ko yarumenye n'ubuhe bwenge arusha abandi? Nimuze duterura amakarito rero, tuyaterure tutiteruje, ariko tuzi icyo duterurira.
tuyaterure tuzirikana ururimi umunyagitugu yumva, maze tubohora abanyarwanda tubavane ku ngoyi y'umunyagitugu. Ubu ngubu umunyagitugu ahagaze nabi, arimo arahinda akadegeri, arimo aravuza iyabahanda. Igihe ni iki rwose. Tumufatirane na buriya bwoba afite, tumwereke ko intama zambarwa. Murebe ngo imizinga iravamo imyibano. Mugenzi wanjye yabivuze ukuri kandi yabivuze neza ati, nimureke kwigira bimukira, ibi bihugu byaratwugamishije. Mu Kinyarwanda iyo wugamye imvura uba utegereje ko imvura ihita ugataha iwawe. Ariko niba tutifuza ko imvura ihita, tuzagumya kwitwa amazina y'amoko yose. Ngo abwirwa benshi akumva bene yo, kandi ngo akabigira kabizi, karya imboga karitse ubugari. Imana ibahe kurushaho gushishoza. ngibyo nguwo umuteruzi w'ibindi, nguwo umumembendesederi Gasake, ngo uhagarariye RNC ishaje muri Canada. ngaya magambo yavuze. Noneho nyuma y'amezi 5 gusa tukaba tumaze guhishurirwa iriya baruwa y'ibanga, ibaruwa y'urukozasoni ya Joseph Bukeye yanditse ngo asaba imishyikirano na Kagame. Kagame wumvise ko muri uyu muvugo, muri iri jambo bita imbwa. Mbese Theogene wambaje nanjye reka nkubaze, iyo umuntu avuga ko nyine uyogoje u Rwanda ari imbwa, noneho bugacya nyuma y'amezi 5 akandika ibaruwa yo kumwingingira kumwakira ngo bakorane imishyikirano, we abari ikijambo ni ryawe rinasoza kuko igihe kirageze. Yoze reka kongegeza uzi igisubizo. Ntabwo none sinatinya kuvuga ngo uwo nawe aba ari imbwa cyangwa ari imbwakazi, ibyo sinatinyuka kubivuga. Ariko reka nsoze mvuga ko abantu twe ngira ngo abanyarwanda batwumve neza kandi bumve ijambo ryo tuvuga. Nta na rimwe tuzigera tuvugana n'abicanyi ba Kagame bayogoje u Rwanda. Ntabwo tuvuga gusa abo bishe nk'abo mazina ya bagenzi bacu baguye ku rugamba, ba Patrick, ba Sendashonga n'abandi, ariko cyangwa se mvuga imfubyi za Habyarimana ko yishwe na Kagame. Ndanavuga abantu bayogojwe hafi kuri buri musozi w'u Rwanda, bakagwa mu Rwanda, bakabakurikirana muri Kongo. Ibyo byose bivugwa ya maraporo y'abanyamahanga, ariko twebwe tuzi kuko twabiciyemo, abo bantu babiciyemo. Ntabwo tuzigera tuvugana n'abicanyi nk'abo ngabo, uretse ko twavugana kandi dushyira imbere y'ukuntu abakuru muri bo, simvuga bose kuko ntabwo uba ushatse kuvuga bose, ngira ngo u Rwanda rwose waruyogoza, ariko abakuru muri bo bari ku isonga, abo bose ni abantu bagomba kuzacirwa urubanza bakaryozwa ubwo bwicanyi bakoze. Ntabwo rero abo ngabo twebwe tuzigira tuvugana nabo. Abashaka kuvugana nabo ni abemeye nyine kujya imutobo nk'ukuntu mwabivuze, ariko twebwe ntabwo tuzigira tubarwa muri abo ngabo. Yosefu, ubwo nabandangirira aho ngaho. Urakoze cyane. Abemeye kujya imutobo ubundi bakajya birirwa bavuga kuri radiyo, ku maradiyo anyuranye ko ngo abandi bagomba gutaha, u Rwanda ari amahoro. Nshuti mwari muduteze amatwi, iki cyari ikiganiro FPRDM Kayumba na MNDCD bamanitse amaboko, bayamanika nabi cyane, bakojera isoni opposition. Ariko rero turahari mwishakwe ibisubizo abanyarwanda turabibafitiye. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Dr. Theogene Rudasingwa na Bwana Jonathan Musonera. Naho ubutaha tukomeye ku rugamba, kandi ntabwo dusezeranira abanyarwanda ibyo tutazabakorera, nk'uko byagaragaye muri kariya gatsiko. Nako tuvuga ko amaherezo nako ko kari mu nzira zo kuzuza ibyangombwa byose byo kugira ngo nako tugafate nk'abanzi, nk'uko dufata FPRDM nk'umwanzi. Naho utaha rero nshuti mwe muduteze amatwi, nagira ngo tugarukira ngaha. Wanyandikiye arambwira ati Jean Paul yakomeje kutubwira yuko nta Kagame nyuma ya 2017,
ati se noneho nyuma yaho murebereho n'ibibaye kuri RNC nabo bacitse nk'ibice, ati iyo gahunda nta kabuza. ndamubwira ko nta kabuza, ubwo ndavuga ibiganiro twagiranye ni nta kabuza, nta Kagame nyuma ya 2017.